Saine zirenzo y'iminota 12 muri studio za BNB FM mu mwezi gitondo cyiza umunsi mwiza kuwa gatatu nk'uyu ngo itariki 8 kwezi kwa kabiri tubifurize rero ibihe byiza ndetse no kugubwa neza kuri imwe mwese rero mwakomeje gukurikirana gahunda za BNB FM umwezi numwanya wa plateau numwanya wo kuganira ku makuru kubiba bihari bivugwa mu mikino hirya no hino birumvikana mu Rwanda ndetse no hirya no hino kwisi ahari imikino muri rusange bose rero tubanyuramo tukabiganiraho ku buryo burambuye turaza kubiganira turaza kureba hani wacu mu Rwanda birimo biravugwa birumvikana mu mikino itandukanye ni mu mupira w'amaguru mu kanya gato ya cyane tombora y'igikombe cy'amahoro iraza kuba itangiye ara kwicyango cy'umupira w'amaguru mu Rwanda ama ekipe aza kubanza mu ijonjora ry'ibanze araza kumenya uko bazakina ndetse n'inzira izabageza ku mukino wa nyuma w'ikino gikombe cy'akabiri gikinirwa hano imbere mu gihugu ari nako banafatanya no kwitegura championnat ku munsi wabo wa 19 nabo uza kubukomeza mu mera z'iki cyumweru twagiye tubigarukaho cyane ku munsi wejo birumvikana no munsi nanone ufite umukino ukomeye anavuga ko yena we umukino urebye ubukomeye kurusha iyindi muri championnat yahani wacu mu Rwanda umukino uzi ikipe ya APR ni ikipe ya Rayon Sport byose turaza kubirebaho turaza kureba kandi no mu yandi makuru agenda avugwa aho ngaho mu mupira w'amaguru umusore w'umunyarwanda nawe nyuma ya Sibomana Patrick Ange Mutsinzi wavuye mu gihugu cya Portugal werekeje mu gihugu cya Norway ngo no kuvuga Norvège byose turaza kubiganiraho turaza kureba muri basketball turaza kureba mu magari nk'ibisanzwe naho ni Tour du Rwanda iri mitegurwa uyu munsi ni etape ya kabiri ndetse etape ya gatatu ni ya kane bihagaze gute ku mugabane wa Afrika ni igikombe cy'isi cy'amaclub nacyo gikomeje ikipe ya Al Hilal yakoze amateka yo kugera ku mukino wa nyuma isezera abanyabrazil naho hirya no hino ku mugabane w'Uburayi rero na makuru atandukanye ndetse n'imikino iza kuba yitegurwa kuri uyu munsi byose rero babifite aho bihuriye byumvikana n'amashampiyona ya Manchester City nabyo biracyakomeza kugenda binugwanugwa buhoro buhoro ubu ngubu noneho ama ekipe yahariya mu gihugu cy'ubwongereza yifuza ko ino ekipe ya Manchester City yafatirwa ibihano kandi ngo bikakaye ibyayo rero biracyakomeza gutyo nyine biracyari zurungutana no gutegereza bakamenya ikizavamo muri rusange kuri iyo kipe ya Manchester City icyo izakatirwa nabindi rero bigenda bivuga iyo ngiyo ku mugabane w'Uburayi tuza kugenda atugarukaho muri rusange turaza rero kubiganiraho turaza kureba muri NBA naho umusore LeBron James waraye yinjiye cyangwa mukanya winjiye mu mateka kuri ubu ngubu niwe mukinnyi umaze gutsinda amanota menshi mu mateka y'iyi championnat mu myaka 75 ishize ino championnat irimo irakinwa hariya mu gihugu cya Leta Zunze Amerika ndetse no muri Canada yaraye rero wakoze amateka uyu mugabo turaza najyo wenda kumugarukaho gatoya kuko na amateka yandi nayo yanditswe muri uyu mukino wa basketball ibyo rero ni bike mugisha tuza kuganiraho muri rusange kuri uyu wa gatatu namwe rero tubifurize ikaze cyane abakunzi ba BNB FM umwezi ndetse tunahe ni ikaze n'abafatanyabikorwa bacu tuba turi kumwe buri munsi kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu no kwa gatandatu meni kaze n'umuvandimwe Cheikh Shaibu naam meze neza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh meze neza alhamdulillah nta kibazo urumva mu mubiri ni sawa cyane alhamdulillah ya ala kulli hal gwesha tukuvuga turashima mwese mungu turashima nyagasani ngo biri kose ushima imana ushima nyagasani ni byiza cyane rero Sheshayi barahari muramwumva ku ijwi rye rimeze nzwe araza kugenda buhoro rizamuka none saa yine ubu ngo buriri hasi saa yine ni minota hafi 15 ariko saa sawa rero rikiraho ngaho inshallah yo hakiraho ngaho nago bishoboka waba wankundi Yesu wundi nago byashoboka nago ryama rikiraha nga nibamanze bagukaragemaga kawa nabanze bagushikire magakawa
kugira ngo ijwi rize kuzamuka riri fresh rimeze neza kakawa bwoko ki agakawa eh yego eh eh ndikaba ruskari kayi mezitese naye nabazaga ariko oya ngiyewe nta kibazo mfite bagukarage mikawa ariko naga ningiye nyine badukarage mwikawa kuko umushuti wanje nange ni inshuti yanje ndamukunda ntago na umva bari ngo arambwiye ngo bankarage mwikawa n'abazindi ngiye nyine ko mbona satabyumva oya ntago nabyemera babakarage mikawa yego haba ikise ntacyo bano kugira ngo numvishijwe irye riri hasi ni sabukuru yawe oya numvishijwe irye riri hasi akugiyuka ko ari na fondateur kugira ngo ni sabukuru yawe ijwi irye rize rizamuke ni saa 4 n'iminota hafi 20 yeye nyine ntago nabyemera ubwo turi babiri ni sawa ntakibazo ariko ngiye mfite muzika ati se no ari bikoresho biri hano sa hafi Nani nuvuze ko ari no muhinde nabo nezi ko ari umuhinde inde kati umuhinde gute se nzuri mi yambwiye ngo yize hari eh so rero ubwo urumva ko chef kugira ngo ijwi rye riteri zamuka rimeze neza cyane ubwo agakawa karaza kugufasha cyane kugira ngo bize kumera neza cyane asante sana eh ubwo nuko nguko nyine eh nuko nguko bimeze eh ariko nshimiye n'abafatanya bikorwa turi kumwe benshi baherekeza BNB FM umwezi harabo dusanga mwe harabashya nabo bagenda badusanga kugira ngo dukorane nabo tubashimire cyane kandi nabo tubahe ikaze muri rusange nshimire Gorilla Games turi kumwe nshimire Skull nshimire Mango Foji turi kumwe na Fitflex Jimmy Ha Technologies Limited Jiridia Pepper uru ruganda narwo rukora Pampers MK1 Pop-up Agency iFix Technologies Limited Sportland Airtel Dreams Computers Limited La Gloire Confiance Trading Limited DSTV Rwanda UTB ndetse na Tsinda Pay abo bose rero nabafatanya bikorwa bacu uyu munsi ndetse no muri iki kiganiro cyane cyane gahunda ya Tsinda Pay ejo bundi ukas itariki ya 14 abanyamahirwe baraza kuba bayirikije mu gihugu mu mujyi wa Dubai baraba berekeje ahitwa Dubai ubwo barerekezayo cyangwa baramenyekana kuri uyu wa mbere w'iki cyumweru ku tariki ya 13 nibwo aba banyamahirwe no kuvuga 10 couple eshan muri rusange azaba ari abantu 10 bazagira gute bazaba bafite amahirwe yo kwerekeza Dubai bakamara iminsi 3 yose bashumbikiwe muri hotel tayi hotel ibonetse yose hariya urumva banahabwe n'amafaranga yo kugira gute yo gukora shopping hejuru y'ibyo byose hakaba hari n'imodoka nayo ikomeza gutangwa cyangwa izakomeza gutangwa urumva muri iyi gahunda ya Saint Valentin hari kujya Dubai hari n'imodoka Hyundai nayo izatangwa muri iyi gahunda ya Saint Valentin muri Tsinda Pay nta kindi bigusaba rero wowe nugukanda kanyenyeri urumva 5 6 9 urwego ukajya ahanditse umubare 9 then wowe ugakora iki ukajya muri iyo tombora cyangwa muri gahunda ya Tsinda Pay ya Saint Valentin byabyanditseho ama moto arahari za laptop ama telefone ama televiseur ama gare ndetse n'ama mashini adoda byose birahari muri gahunda ya Tsinda Pay tegereje iki rero bikore uyu munsi gerageza amahirwe yawe ariko ugiye unabikora mu rugero kugira ngo bitabasha kukwicira gahunda zawe muri rusange ariko ni ikintu nacyo bigaragara ko abanyamahirwe y'abanyarwanda hirya no hino bakomeje kukitabira cyane iyi gahunda rero irarangira ejo bundi ku tariki ya 13 ni kuwa mbere w'icyumweru gitaha ubwo abanyamahirwe bazaba bamenyekanye ibi byose nibikuraho gahunda yuko ya gahunda isanzwe gutsindira amamiliyoni ya Minerval miliyoni imodoka nk'ibisanzwe ndetse n'amamashini n'ama laptop n'ama televiziyo n'ama telefone nabyo biracyakomeza muri gahunda ya Tsinda Pay amafaranga 200 300 ndetse na 500 niba ushaka kwinjira muri iyi gahunda ni gahunda rero twazaniwe na Tsinda Pay kugira ngo abizihize umunsi wa Saint Valentin kuwa mbere cy'umweru gitaha kuwa kabiri cy'umweru gitaha bazaba bameze neza nabandi rero muri rusange tuba turi kumwe nabo tubashimire cyane abafatanya bikorwa bacu tuba turi kumwe muri iki kiganiro cya buri munsi
ati sidike karibu sana tuwa ikazi rusaka tuwa kulichie muyaduhe yose ndi umurundi wa mukayanza morning papa maestro ndagusuje cyane gitondo cyiza cy'umugisha kuri wowe nabo muri kumwe mutubwire kuri Manchester United ko numva shehe atakwizeye se ndabasuhuje ndabumva gatanu kuri gatanu simbizi mwaramutse neza mu mumbariza amafaranga yo kwinjira kuri APR na APR na Gasenyi ryo jambo yanditse urumva ariko ngira ngo ibiciro byo Emil Sengsas Sayos eh nayo nayo Demir Sengs, reka dufungira. Kwinjira ni Demir Sengs. 2500. Ati mwaramutse neza. Hanyuma ni Senkana. Hanyuma ni Senkana. Ariko buri atwe twagiye tufungira kuri Demir Sengs. Kuko bari abo bunundi babifite. Timuzefu Jo yakihanganye akadukorera ubusesenguzi ku kibazo abona muri Real Madrid yacu. Nayo turaza kwigarukaho bazaze bitwaje agakapu ko gutwaramo impano ingana n'ibitego bibiri kubusa. Simbizi ntago yabyanditse yanditse Bapeli. Bapeli. Agare Bapeli bazarya bibiri. Agare Bapeli zarya bibiri. Ati sidike ko she yavuze kugira impapuro nyinshi urubanza rwa situra rujyaho yahise ndaburana. Aho rero na bakunzi bacu babanyarukiye kuri YouTube channel. Nakomere kujurira muri Sunday Vikings numvise ngo urubanza rutarangiye. Ntago barasubiza. Nanubuse. Nanubu none se bari baje. Ariko alhamdulillah abantu abafana barafunguwe. Siko bavugagara. Iyi abafana barafunguwe. Barabariko. Alhamdulillah. Barafunguwe cyane. Ure ni sana. Ubwo rero ngo niba bamugani bujure butaratangira. Hari binsu kiburana muri biriya. Simbizi. Kurumva ko batanyuzwe banandikiye urwego rukuru. Urumva? Bandikiye urwego rukuru. Telefone ebyiri ndabakira nabo be bari copy ariko ntuzamuka mu ndege ugiye gukina ahubwo uzamuka mu ndege ujyanye impapuro zo kuburana none none eh utanyuzwe abari wa mbere ukagenda mu ndege ugiye gukina ari gukariya kujya kuburana utanyuzwe nyina ragira gute utanyuzwe agomba kuko yari uzahanwa ahubwo bazana guhana byinshi komeza uburana hallo Sana bite ninde tuvugana ko numva wongorera. Ah, kana ni bije ne vuka. So nije gibyo rero muri rusange ni telefone zacu abantu rero nibaje ku mbuga nkoranyambaga za BNB FM umwezi naho ibyo tuba turi buganire mu bisangaho kuri YouTube channel ya BNB FM umwezi bafite internet nziza cyane ya mango nabo bakurikira ibiganiro bya BNB FM umwezi biciye kuri YouTube channel yacu. Allo aramutse neza? Allo. Yego. Shimano hano irere. Yego. Ndama kuri ya pere. Amakuru ya APR Football Club. Duba abantu akabaraga bafite kuri telefone. So, Lucas ngira ngo amateka ku bakunzi ba basketball bayabonye bayakurikiye. Umugabo witwa LeBron James yinjiye mu mateka kuri ubu ngubu muri NBA no mu mateka yayo muri rusange. LeBron James nk'umukinnyi umaze gutsinda amanota menshi mu mateka y'ishampiyona rurangiranwa. Yumu majaru gure leta zuzume za Amerika. Yumu gabani wa Amerika. Yumu gabani wa Amerika. Sile majaru gure leta zuzume za Amerika. LeBron James. Yara yabije zo kumugoro. Achiye rero kumugabo witwa Abdul Jabbar. Karim Abdul Jabbar. Numunya Amerika. Wari wara koza yo mateka. Byibuze yo gukira gute yo gutsinda amanota. Ibi humbi mirongo itatu n'umunani. LeBron James. Kumugoroba cyangwa mu rukerera yaraye abigezeho rero afasha cyangwa na aninjira muri ayo mateka kuri uyu mugabo muri basketball amateka yaramaze hafi imyaka irenga 40 uyu mugabo yarabikoze Karim Abdul Jabbar LeBron James nawe yinjira muri ayo mateka ahita namucaho ku manota 38 arenga utundi aba umukinnyi wa mbere mu mateka NBA ukoze ayo mateka cyangwa ubu ni nawe uyoboye abandi bamaze gutsinda amanota menshi. Ibihumbi 38,388. Nta wundi mukinnyi mu mateka ya basketball watsinze ayo manota.
wenda na mbere ko tuza kuza kumva icyo bamwe mu bakinnyi bagiye bamuvugaho ndabona Brice Lutographique yagiye dukorera ni bihe bidasanzwe muri NBA kuko urumva gahigo kamaze hafi imyaka 40 imyaka hafi 40 umuntu atsinza amanota angana gutyo bakinanaga nawe dore ko yaranahari Karim Abdul-Jabbar bavuga ko batatekerezaga ko hari umuntu ushobora kuzakura ku gahigo akaba yaba umukinnyi watsinze amanota menshi muno mukino wa basketball ukundwa n'abantu benshi irya no hino ku isi championnat yo mu majyaruguru ya America NBA navuga ko ni nka super league muri basketball ni super league muri basketball niho hantu hahurira abakinnyi beza ku isi mu mukino wa basketball baba hariya haraguru sintekereza ko ari indi championnat ya basketball ku isi ishobora kuba yanatekereza hari kuzakuraho NBA mu mukino wabo bafite amafaranga bafite buri kimwe cyose hariya muri America LeBron James rero umugabo uri gukina season ya 20 season ya 20 yabaye consistent ku buryo buteye ubwoba yabaye consistent ku buryo buteye ubwoba kuva mu mwaka 2003 atoranwa badraftinga niwe wari nimero ya mbere nabonye hari undi muhungu mu Faransa nawe draft zigiye kuza bavuga ko ari uzaba ari nimero ya mbere musore muremure niwe hagani wamba wote witezwe cyane muri NBA guturuka mu mwaka 2003 uribaza guturuka icyo gihe kugeza mu mwaka 2023 ugikina kuri ho niveau kandi ukinatsinda n'amanota menshi igitangaje kuruta ibindi iyi season ya 20 arimo aratsinda amanota ahubwo atanigeza natsinda ugiye kureba average aho kuri mugore wa amanota 38 ubundi ikintu yose ubundi ino season baramubarira average y'amanota 30 sofa average y'amanota 30 na rimwe uri imagine cyo uwo muri ku myaka 39 ku myaka 39 hafi uri muri yo average ngira ngo wenda nubwo na she na wadakurikira cyane basketball ariko kugira ngo ube umwathlete kuri ho niveau igihe kingana gutyo urumva yuko bisaba sacrifice te ubwo cyane cyane guturuka ufite imyaka 18 uri umwana uvuye muri college muri high school ukaza ugakina ukagera ugira umuryango imvune zizamo gutsindwa ama deception ugatsinda ugakomeza ugahangana igihe kingana gutyo umwana we mwambwiye ko yamaze kumushyikira atangiye gukina muri NBA oya ntarazatangira gukina ntaraza muri NBA ariko nawe biri hafi no azajyamo ari no mukinnyi autre chose nabaje kubona kuri uyu musore umugabo muri basket nabonye afite finesse akiri yo gukina cyane akiri boya cyane ntago wagera kuri udafite akiri gukina cyane majesty technique kubona afite ushobora kumushyira ari spectaculaire mpe ushobora nawe kumushyira muri iriya panteo yaba bakinyi bose tuba tugarukaho imyaka 20 nta kindi ni cyambere ni discipline numugabo udashobora kumva abafaransa mu bindi bintu byo hanze ya cote bongeraho ngo discipline de fer LeBron James yani discipline ya yindi dasanzwe ya indi dashobora kumva mutuntu tumwe na tumwe two hanze ikintu gikomeye cyane niyo koze imyaka 20 imikino 1400 mu myaka 20 imikino 1400 ntago wabigeraho mu byukuri udafite yo discipline akureba Messi na Ronaldo bamaze gukina imikino 1000 nyine bigereranye kuri yo level Messi na Ronaldo bakinye imikino 1000 muri football atansuye ni teringa na gute tere no iriba no tere ya football imikino igihe umuntu akaba yakina imikino igihombo so avuga ko uyu mugabo rero nubundi bavuga ati ni question y'igihe ni umwanya gusa guca kuri Karim Abdul-Jabbar harimo abagikina batweretse aha ngaha uri hafi ni KD ari ku mwanya wa 14 difference ya points zingahe ntagashobora kuzamufata ntago yamufata muri aba bose nta numwe ugikina muri top 10 nta numwe kandi urabona yuko
Kade amanota ariho ngira ngo turaza no kuza kubibona harimo ikinyonyo kinini sinzi ko Kade azaba gikina aje yimira abafans aje na imaze oya rega niyo score nuko gutsinda yo consistency niyo consistency uko sigiye ubona ko zino sezo za nyuma nkesha tuziheruka Kade arimo arahura nibazo byimvune cyane marahura nibazo byimvune cyane arimo aravunika cyane ku buryo sintekereza yuko mubazamufata kumufata bazamufata hari nabandi bakinyi nabo bahari ubona yuko bara abahanga ariko hari giye wenda bitazana baho vuba muri no myaka yacu usanga wenda imyaka 10 imyaka 10 ningahe iratambutse Kade afite imyaka 34 aya Kade nta sinzi nimba kuko rega bundi se kumufata hari n'ikindi kibazo none se Ribu James ageze ngo araho yagiye ageze ngo yasezeye aracyarimo aracyakina Ribu James ntago yasezeye aracyakina aracyongera nyine aracyongera mu manota yari ijoro rero ryari gitezwe cyane kuko nitikeri yazamutse hariya i Los Angeles n'abafana benshi bakomeye abantu bakomeye bari baje kuza kureba ko uyu mugabo kuko yagiye gukina n'umukino asabwa amanota 36 nayo ni menshi umukino nayo yakoze yakoze 38 sinzi 38 yakoze 38 bahuraga n'ikipe yokisi marerezuma baje kuza gutsindwa no mukino baje kuza gutakaza no mukino ntabwo ari ikipe ya Los Angeles Lakers ubona ko imeze neza kuri ubu ngubu ni sezo ya gatanu ageze hari ya LA yabashije gutwara igikombe kimwe mu mwaka 2020 ari kumwe n'ikipe ya LA ariko kikaba igikombe cya kane muri rusange cya NBA yaratwaye LeBron James rero akaba yinjiye mu mateka ya athletes navuga yarasanzwe n'ubundi ari umwathlete ukomeye ugiye kureba abarebye basketball mbere bakubwira ko kuri tara ku buhangange uko yagaragaraga umugabo witwa Michael Jordan bakubwira ko ari we mukinyi wa basketball ukomeye wabayeho naramubonye kintu make hari nabandi bakubwira bati no wende uwo nguwo ni gote wo mu gihe cyanyu ariko twebwe uwacu wo twakuze tureba uwo tuzi ubwo jeune generation nyine ziri kuza n'uyu mugabo LeBron James niwe mukinyi wacu navuga ko akomeye n'umugabo buretse tayeye afite apima metere 2 na santimetere 6 uretse tayeye nibizigira bye n'ubuhanga bwabyo mu mukino ubuhanga bwabyo mu mukino nabwo n'umukinyi ukomeye n'umu ngira ngo kuba maze gutanga assist nyinshi muri NBA yageze ku mwanya wa 4 kubatanze assist nyinshi mu mateka ya NBA azuba zita assist ni assist nasi nabone assist gutanga gutanga abimipira ku mwanya wa gatatu deshe yaciye jo muri kuri Chris Paul ini steals ni zini steals steals nuko nukwiba balo kwiba balo mu adversaire izi nazo zirabarwa kuma triple double unumva wakoze amanota arenze byibuze 10 wakoze rebound zirenze 10 wakoze na assist zirenze 10 nabwo ari mu bakinyi batanu bakoze triple double nyinshi mu mateka ya NBA n'umukinyi uri komprenge sinzi wenda no barano njya kukubwira ati wenda n'ugukabya kuko wenda Lakers na mbere ariko na mbere ataraza Lakers n'andubwo nanavuga kariya kurema amateka cyane n'umugabo ubona ko wenda ugiye no kubigiranya no muri ibingibi byacu afite ubuhanga bw'umukinyi kugiti kitara ihambaye akagira na physique akagira na physique ihambaye kuburyo kumumarika mu kibuga kuba wamubuza gutsinda ni ibintu biba bigoye cyane ni ibintu biba bigoye mu mukino ikipe rero ya Lakers muri iri joro ntabwo yitwaye neza ikaba yaje kuza gutsindwa umukino wabo ariko ntibyabuza uyu mugabo LeBron James utaje no gusoza umukino waje kugira akabazo k'imvune muri karata ya kane asohoka mu kibuga kuza gutsinda amanota angana gutya uyu rero ni Kareem Abdul-Jabbar wari waje kugira ngo niba kuko amateka ari buze kuza kwandikwa aze kuza kuhereza uyu mupira bari kumwe na Adam Silver niwe komiseri mukuru wa NBA ubwo yaramaze kubikora muri karate ya gatatu umukino wahagaze kugira ngo baselebratinge LeBron James ayo mateka yaramaze gukorwa amateka amaze kwandikwa umukino wahagaze kugira ngo bamuselebratinge na Pele nuko byagenze amaze gutsinda ibitego igihumbi amaze gutsinda ibitego igihumbi waba journaliste wese bamuhane na interview match tararangira umukino amaze nota 27 wahagaze tariki 16 z'ukwezi kwa mbere 69 ntanga ha rero niko byagenze
bamuha icyo cyubahiro muri rusange. Karim Abdul-Jabbar nawe yabaye umukinnyi ukomeye wa Los Angeles Lakers, nabyo bitabyikora akoreye amateka muri Los Angeles Lakers. Yari muremure cyane Karim Abdul-Jabbar sumba mugenzi cyane, hafi ku myaka 74 afite uyu mugabo 74 wabaye umukinnyi ukomeye cyane kuko ufatwa nk'umwe mu bakinnyi bakomeye mu mateka ya NBA. LeBron rero Abdul-Jabbar namumenye kubera Romari. Eh uyu mugabo yitwa Karim Abdul-Jabbar kabarumo Afro-American nawe. Ya hari byinshi rero byagiye bivugwa kuri uyu mugabo guhera kuri Adam Silver amubwira ati congratulations, amaze gukora kano gahigo muri sport. Basketball nimwe muri sport ikundwa n'abantu benshi, ahanini urabonaza kugenda kubona ko baragenda bagaruka kumara sezo 20 ukina ntagari benshi babigezeho na ba MJ bageze aho ngaho barananirwa babivamo kubera impamvu zitandukanye. Rudy Gobert ni umupivo w'ikipe ya Timberwolves arazwi cyane, nawe nta kindi ati nta kindi kinini cyo kuvuga ati uburyo abaye consistent c'est français no mu Faransa urumva. Biragoye kugira ngo abantu babashe kuba babyumva, ariko gukina ino league guturuka ufite imyaka 18 urumva ukaba umukinnyi mwiza kufite imyaka 18 ukamara imyaka ingana gutya ugikina ugaragara mu finals ubwo niki imikino iba yiyongera urumva ukabikora muri sezo zirenga 19. Ati ku bwanje ni ibintu biteye ubwoba, n'umukinnyi w'igitangaza akaba ari byo rero yaje kuza kuba yiyongeraho. Ati afite talent, afite na physique n'impano yabashije kuba yabona, akaba rero ari Rudy Gobert ubwo nawe warimo asa nkaho akeza uyu mugabo w'ikipe ya Los Angeles Lakers. Hari n'abandi benshi bagiye bagira icyo bavuga ubwo uyu mugabo yaramaze gukora kano gahigo. Abdul-Jabbar yakinnye sezo 20 urumva atsinda amanota nawe nyine 38,387, yabikoze mu mikino 1,566 urumva 1,566. LeBron James abikoze mu mikino 410 gusa urumva difference y'imikino 150. Eh tumva uyo consistency y'uyu mugabo gusa uyu mugabo mu mikino 773 ya mbere ari amanota 3 muri NBA ntabwo yarahari. Nawe urabona yuko nawe iyo hare babayabara yego ubanzaho yari kuba yaratsinze ahubwo 150 cyangwa se 60. Karim Abdul-Jabbar hari nabandi rero benshi bavuga twihutisha kugira ngo tugende tuza kureba. Akaba rero yarabaye reading scholar muri NBA guturuka tariki 5 z'ukwezi kwa 4 1984. Niyo mpamvu kano gahigo ko kuba top scholar kari kamaze iyo myaka 39. Icyo gihe yaraciye nasubiye inyuma gatoya, uyu musore yaraciye kuri n'umukinnyi witwa Will Chamberlain urumva akaba yarabikoze muri karta ya 4 ubwo bahuraga n'ikipe ya Utah Jazz yakinaga mu ikipe ya Los Angeles. Akaba ari icyo gihe assist yatumye aba top scorer muri NBA yarayihawe na Magic Johnson nimugoroba nawe warura hangaha nawe legend wa Lakers nawe numuri legend ikipe ya Lakers ubwo uyu nguyu yakoraga kano kazi. Dwayne Casey umutoza ikipe ya Pistons ati LeBron James niyo mpamvu itumye ndi hano urumva, ati n'umukinnyi utashoboraga kuba wacaho, ati dukina hano muri Toronto, ati muri NBA ni umuntu uri smart ameze nk'ari computer ibiri kuri tele, ati ni nayo mpamvu akora ibintu ubona ko bisa nkaho bimworoheye, ni umukinnyi w'umuhanga cyane ari smart, ati yakora ibintu byinshi bitandukanye hariya kuri tele ku buryo bigora kuba wamufata, ariko longevite ye ntabwo intantungura kubera yuko afyetsara afyetsara. Ni umutoza w'ikipe ya Pistons uyu rero ni umukinnyi Fred VanVleet w'ikipe ya Raptors, ati ni the chosen one kuna none ku rundi ruhande hari giye none niyo mpani kuzaho the chosen one naramubonye the chosen one azi wawe naramubonye ni yambonye ati yabaye umukinnyi byiza ati kuva mu ntangiriro ati imyaka 20 mwabantu mwe ni ikintu giteye ubwoba arabivuga arabizi ko buri kuri tele hari ya imyaka 20 ati rero ati ni ibintu biteye ubwoba ku ruhande rwanjye just crazy. Akaba ari byo rero yaje kuza kuvuga no mukinnyi w'ikipe ya Raptors Giannis Antetokounmpo no mukinnyi w'ikipe ya Milwaukee Bucks
ati narabivuze inshuro nyinshi ku bwanje hari abantu benshi bakubwira yuko MJ ubwo ni Michael Jordan, Jordan yes. ati ari we mukinyi w'igihangange wabayeho muri uno mukino atari ko ngiye nakuze ndeba LeBron urumva ati nakuze ndeba LeBron nakuze ndeba Kobe nakuze ndeba KD urumva ati uko ibintu bihagaze ku bwanje ikintu gitandukanye yungu n'abandi bose nuko ba consistent kuba umukinyi mwiza imyaka igera kuri 20 ni ibintu bikomeye cyane ati nuko umubiri wute cyangwa se uko yagiye yitaho ntabwo yagiye agira imvune zikomeye ku rundi ruhande ati azikwita ku mubiri we arahari igihe cyari cyo cyose ku ikipe ye kugira ngo abe yayifasha ati kandi gukina ku rwego rwo hejuru kuri urungu nkurunguru ni ibintu bikomeye ati rero sinanamubona atari kwiza amanota 40 ni origine ya Nigeria umugereki atete kumpe ariko ni origine ni Nigeria ariko yavukiye muri Nigeria akini ari mu Bugereki Luka Doncic Luka Doncic ni umukinnyi w'ikipe ya Dallas Mavericks nawe umukinnyi mwiza cyane ati ni umukinnyi nakuze ndeba ubuzima bwanje bwose urumva sinzi tariki natangiye kumureberaho atariko uko narebaga imikino ya NBA ndi muri high school nabaga mubona inshuro ya mbere nkinana nawe nari mfite ubwoba duhurira ku kibuga numva kuko byasaga nkaho ari inzozi zibaye impamo nawe numwe mu bakinnyi bakomeye beza ari no muri Star Games kuri ubu ngubu bari muri NBA Monty Williams ni umutoza w'ikipe ya Suns nawe ni nk'ibyo ngibyo ukategura umubiri byarya ibyafata nyuma yo mubiri ati ni byinshi bose bagenda bavuga birasa nkaho bigenda byigarukaho nabo nuko mushimira urumva hano yarimo amutoza kuri no foto mu mikino ya All Star ni benshi bagiye bamuvugaho ba Stephen Curry bose ni mjoro w'abakinnyi bakomeye muri NBA bari bicaye barimo bareba kugira ngo barebe yuko icyo gihe cy'amateka cyaba Sidike barimo bareba akaba rero uyu mugabo nibyo twari turimo tuvuga buretse kuba ku myaka 38 amaze gukura n'amanota bwa yarimo gutsinda ni menshi cyane Abdul Jabbar niwe muntu watsinze amanota menshi afite imyaka myinshi byibuze ugereranyije ku kiteranyo cya sezo yose ugakora average yatsinze amanota 23 niyo yatsindaga average ku myaka 38 ku myaka 38 none mukanya yari muvuga uti uyu ku myaka 38 bihagaze gute arimo arakora average ya munota renga 30 byibuze kuri season ku bwacu rero tugira amahirwe ko aba batlete byibuze rimwe na rimwe ushobora kubabona barimo gukina abagabo nk'aba ba Nadari abagabo nk'aba Armstrong strong nubwo nyuma we yenda we yaje gukurwaho ibihembo bye bimwe kobera ko babonye ko yidopaga abakinka ba Roger Federer aba bakinka ba Lionel Messi icyo bahuriye hose ni travailleur professionnel aba bakinka ba Serena Williams aba bakinka nk'aba ba Lewis Hamilton abo naba uyu mwatrete w'umunyakenya yirukanka marato wakoze marato ibirometero 42 munsi y'amasaha 2 umuntu yirukanka Bataiga Woods twaramubonye muri golf ndona aba sportif kizo marke iyo discipline bagiye baba nanditse amateka muri sport David Kaze urakoze cyane bo jali kabiciyemo byinshi uyuwe no guselebura kandi tugira amahirwe ariko nubwo ari ku ruhande rw'imikino y'intoki dushime imana turi muri generation ibona ba atleta abandi bazasoma ndakubwiza ukuri uyu yiyongereye ku bandi tubona hirya no hino turimo kubona amarekoro nk'ubu ku maso yacu twabonye ometero 100 n'ubu ngubu rekoro iri hariya ku isi ku maso yacu twabonye Jamaica ubita ngo ba David Rudisha ibyo bakoze abanyakenya hariya abo bose n'abari hariya waho ni ometero 100 w'umunye Jamaica nyine Usain Bolt arababonye urumva ku myaka yacu ndavuga mu kigero cyacu twabonye abakinnyi nk'aba Lionel Messi twabonye ba Cristiano Ronaldo tubonye LeBron James twabonye ntekereza kubona ntuza abageze kure cyane hataba impanuka ndavuganya kwigendera Kobe Bryant abageze kure kuko urabona ku rutondo manza ari nk'uwa gatatu cyangwa uwa kane nawe twaramubonye regakira twaramubonye tufite byinshi twaganira noneho nkatwe dukora uno mwuga Imana ni dutize ubuzima
jarike no katira mu bindu zagivuga kuti ibi bintu twabitangaje kera by the way harakabaho na YouTube n'amakamera ubu bitandukanye wenda nabakuru bacu kera ntago bafite amahirwe abwira generation yo bati ni ngiye w'icyo gihe wakoraga ibi ibi tuvuga ubi tuzatubibona mu myaka y'imbere ariko nashaka kuvuga gatoya urabona hari ikintu kitwa ngo umuriro uba mu muntu wari we wese burya nta utawugira icyo bita ngo what ignites you niki kikwatsa muri wowe ugomba kukishaka mu buryo yutumbere cyangwa ifite intumbero sidike ntushobora kugira intumbero z'ibintu bine icyarimo ibyo bintu bine burya ni nko kugenda utambikije ariko uno mugabo ikintu gituma atandukana n'abandi buriya kuba mwigaho neza igituma abona n'umuntu uri special cyane afata icyo bita ngo urabona ukuntu angana iriya size urumva gukora cyane kwe ku buryo asa nk'umwatrete nyawe ariko bakanavuga ko buriya afite na IQ nziza iri hejuru cyane ntago wabigira wa mugani gutya akombina ibyo bintu byose ariko by'umwihariko ikintu kitwa ngo driving factor cyangwa factor yamusunitse no kugira longevity mwaganiraga nuko yacungaga amanota Abdul Jabbar imbere akavuga atari amanota ndayakeneye ndayakeneye nyirango jarike tubizi nko ku muntu uyu nguyu imihumekere ye iteye nk'iya Cristiano Ronaldo n'abantu bakunda rekoro ibana bahangana ngomba guhiga kare agahigo hariya nta muntu ugomba kugandusha ngomba gukora iki ngiki nkagira hariya ngomba abo bantu rero buriya basunika imyaka yabo ku buryo budasanzwe ku buryo bibazaho kandi bakajya mu bitabo by'amateka muri rusange so NBA irahirwa irushanwa rya mbere kuri iyi si rya basketball kuba ribonye undi mu Abdul Jabbar n'izina tutigeze tubona ari kina twararyumvaga ariko ndakubwiza ukuri ko ubu ngubu uyu nguyu twabonye kina urumva twabonye kina so bivuze iki rero muri iyi minsi turaza kurekera ha benshi kubwirwa ati ntago warebye umukino aho Maradona yatsindishije akaboko igitego ku gikombe cy'isi cyo muri 1980 kangahe benshi ntago bari bubyumve ndubu ndavuga kubatoya muri iyi minsi hari benshi bari bukubwire bati twabonye ikipe ya Afrika bwa mbere ikina pe ntuza atsinda igitego wa Bedi Pele akiruka nka ku kadarapa kabyina hariya nka za celebration nya Afrika Rejemira sorry urumva hari iminsi ntari umuntu uri kubwira ati muri 1991 ni igitego cyahereje Marseille wenda Champions League ya bimwe akanyenyeri kabo cyatsinzwe nande Brazil boli ubona uri hariya urabona ibintu nk'ibyo ni inyenyeri ariko nagarakanye David tukoreye amakosa oya nakanyenyeri kamwerega kari mu Bufaransa n'umwagutumukira n'amateka nakanyenyeri kamwe turakibuka kona ubundi cyagitego buryo cyagiyemo corner ya BDP ku mutwe wande wa Brazil boli yatugumyemo kugize igihe bihindutse so ibyo byose tuvuga turabisoma cyane ariko hari ibyo tubona urabyumva yego ubu ngubu harabo twumva nk'ubu ngubu icyama nkaba narabonye nkamuvara kino ngorogeza ariko nabonye igima kino aza muri APR muvara urumva ibintu nk'ibi numvaga najya kumureba nkundi jambo rivuga ngo nari impari kuko kenshi nanjye personal yuko nteye sinkunda bambarira makuru nari impari nagezeyo narabibonye ndavya bayuvuba kubwira ko muvara ibindi so ibi bintu rero tukurwego urumva n'ingero nayingereje kuzana ariko LeBron James n'ukuri amateka azamushimira basketball quiz azamushimira uyu nguyu ubona ibigwi byarimo gukora titre amaze gutwara n'ibyo byose ariko nubundi ushatse kuzana kubakurikirana basketball hari n'impamvu uzabwirwa uyu nguyu ne yatsinda ndi manota n'ibihumbi bibiri uyu nguyu ariko hari impamvu umuntu wese akubwira tu ubita Michael Jordan ni we the best ever wabayeho kandi yamurusha ibitsindo ko yamubonye yabaye muri iyo era ye aramurusha yes ibitsindo ni kimwe kuko nunde yarabitsinze ariko uyu nguyu iyi ni rekoro ye kandi n'umuhanga we ku giti cye muri domaine runaka kuko ni nk'ibi nyine mu kibuga uzasanga ari gimaze abantu zidasobanukiwe neza cyangwa zidasobanuwe neza aho umuntu umwe akubwira ati mu buzima nakunze Ronaldinho ugasanga nta kinini yatwaye undaka akubwira ati Zidane yamurushije ibi yego izari gima nk'izo ngizo urazumva ariko uyarakora ibidasanzwe
kimwe nuko niba turebe iby'amanota turimo kureba nka Steve Curry ritima ariho leba nki Steve Curry uyu wanditse no ntuza kuri tweet yavuga congrats King James legendary staff right there ibintu nkibyo kuko uyu nguyu numwe match yamubereye mbi ntabura 20 yamubereye mbi kuko tuzamureba nka best 3 pointer ever akuzo bundi record nta yifite ubu cyane imayimisoni bose yabaciyeho nawe yarahanaguye nawe urumva so turahirwa kuba turi mu bihe tureba abantu bantu ubwo mvuze mu rwego rwa sport nabandi ubwo murahirwa mu bindi byanyu mukora mu bindi she niki kikora abantu bantu kuko si benshi David arayivuze LeBron James kugira iyo ntego ni benshi naba strete benshi ariho kwisa ariko tuvuze iyo mitwe imwe n'imwe itagira nko kwicuma yemo nari ibintu bitatu kugira ngo ugere kuri level d'abord kwanza agomba kuba hari mwimpano kuba atlete nkaba ngaho IQ kuri discipline zabo zose twagiye tuvuga bagiye bakina golf tennis basket football hari mwimpano icyakabiri kibagira ni discipline mu kibuga no hanze y'ikibuga ibintu bibiri discipline mu kibuga no hanze y'ikibuga ku buryo ibyo atabitandukanye gatatu mu bintu bigera kuri ye cyane cyane abangaba batinda mu kibuga bakora ibi bintu burya entourage ye familial ni ikintu gikomeye bakubwira ko ngo derrière un homme fort il y a une femme forte burya kugira entourage mu mugongo wawe kugira abantu famille ishobora kugufasha ibi bintu burya ntago mu athlete de haut niveau rikamubwira sudik nk'abangaba turi kuvuga usanga mukaza akora nta nubwo akunda kuba mu rugo ni voyage za hato na hato ni lokale za hato na hato ni match za hato na hato cyagiye asubiye mu rugo a decomplexa gute yanaruhuka gute aba bamufasha gute iri entourage ni ikintu gikomeye uzarebe abantu bagiye bagira tala turimo turavuga wenda turubwiye nka Ronaldinho sibyo tala yaje vuba kuko nigenda vuba buryo ugiye kureba mu mugongo we muri entourage mu rugo usanga kenshi na kenshi protection si nyinshi cyangwa se usaidizi si bwinshi attention icyo kintu ni ikintu kiri très important yani ubanga ibyo bintu bitatu donc tala ubunyamwuga mu kibuga no hanze y'ikibuga ariko famille entourage mu iramufasha cyane cyane bikomeye ndabyibuka Sir Alex Ferguson asezera nkunda kumutanga urugero kuko ngiye numva ari umutoza nabonye mu bintu bidasanzwe muri sport y'umupira w'amaguru nk'umwentraineur n'ikimenyimenyi ubita Giru watoje Ajaxere muri documentaire yakuze tukunda kwibutsa abantu yarasoje avuga ati pour être un grand entraîneur mukomeye kuri wego hejuru ngo ifo être Sir Alex Ferguson ari ibintu nabonye muri we bijyanye n'ubunyamwuga mu kibuga hanze y'ikibuga autorité byinshi yaravuze ati ntabwo iyi kariyeri yanjye nari kuyikora ntafite mafam kati umudamu wanjye kati donc yakoze sacrifice byinshi kuri njye donc aba bantu kuko sport iri professionnel igusaba kuta deconnecta nayo hafi amasaha 18-17 muri 28 ya buri munsi isaba kutayivaho hafi amezi 11 usanga vacances zabo ni ntoya cyane ibyo rero ako kazi ni na mpamvu tukunda kubwira ba atlete bacu aha nga tsitu nka bafutu bare tukunda kuganira nabo hanze y'ikibuga harakonta cyane witekereza ko uvuye mu kibuga ngo birangiriye aho ngaho oya ibyo uvuga nibyo kuko uno mugabo ni umugabo mu myaka ye yose murugo rwe na mahoro yes yego ibyo sabikesha umukobwa bahuye bakiri muri high school witwa Savannah James akaba ari we mufasha we bashakanye muri 2003 ibaze ataratangira ataraza muri NBA iki byose aravuga toya nkeneye umuryango muzima akoze cyane kuri information so Savannah James urumva nabana be bifitiye bose umva ni hari uvuga ati kora ibyo ukora ngiye ibintu bindekere yes urumva so nyira ngo guhera 2003 hano wahuriye mu ishuri nta wundi muntu azi libro nta wundi mukobwa azi ajya Roger Federer uri amudamu we ni yamaze igihe kinini ari manager we
Damu wa LeBron James abari kuri YouTube baramubona nabana nabana be batatu tanya abana batatu bahungu babiri n'umukobwa umwe nyumugana nabo bari bahari birumvikana kugira ngo nabo barebe nimba akora kano gahigo ndetse na nyina umubyara umuhungu utarigeze urirwa na se kuko se bakubwira ko yari mu criminel ukomeye cyane niyigeze ni nkatigeze amenya se LeBron James yego ni kintu gikomeye ambwa byo David adusangije ugomba kuba ufite famille famille aho nga ukabisi gu supportinga cyane Zidane yageze mu mujyi wa Madrid 2002 muri sama ya 2000 muri sama ya 2001 2002 atwara Champions League ariko kugira ngo hagere ni Fernandez Safame kubera ko bari barahanya amasezerano wenda we byana byabaye amahire kwe yari n'umwe Espanyol kazi kariyeri ye nabana ni iki sensation ya na mateka ubwo natwe tufite tugiye ayo mahirwe rero kwa mugani tubaye kuri iyo era y'uyu mugabo yinjiye muri ayo mateka abazaza nyuma yacu nabwo hari undi wakoze indi record wayakuyeho nabyo bizavugwa gusa na mateka uyu mugabo yakoze rero abakinyi benshi cyane mu muri basketball muri famille nagiye mbona bamwifuriza rero isaniye bose na kugeza na hano mu Rwanda nabonye abakinyi bacu bayicaka Olivier bande n'abakinyi batandukanye bakina championnat yacu bose bagiye bamugira gute bamukeza cyane kuri aya mateka akomeye cyane LeBron James yakoze rero nk'umukinnyi umaze gutsinda amanota menshi mu mateka y'ishampiyona agiye no kwandika amateka kuba n'umukinnyi wa mbere ugiye gukina All-Star Games nyinshi LeBron kuruta abandi ubona azasezera uyu mukino uduhigo twose yaraduhise aya ntagari twose arimo twatazakura ariko utwinshi twinshi pe kubona n'umugabo w'uduhigo numugabo w'imihigo urumva ubwabyo n'izo sezon 20 kandi uri umukinina n'ubu ngubu kiri mu bavuga n'ubu ni kapiteni wa w'ikipe ya All-Star Games ya conference y'uburengerazuba niwe kapiteni wayo uyu mu wakuza murebera nk'uko abivuga Giannis Antetokounmpo ayoboye ikindi gice n'umukinnyi w'igitangaza n'umukinnyi ukomeye ibindi byose umuntu yavuga byaturuna oturi ibyo ngibyo ubwo nika abantu be bakimba mu enjoyinga mu gihe kiri mu kibuga naho nyirango ubwo umuntu aragaruka mu kanya ajya kumutoza mushya babiri gihe bashyizeho okay turaje mu kanya rero tubiganireho cyane muri rusange ariko nkubwire ko turi kumwe na Airtel nayo muri gahunda zitandukanye kohereza no kwakira amafaranga ndetse na mapaka atandukanye internet abantu babona mu kanya gatoya tuze dukomeze tuganire
Yasireka dukomeze twihuta dukomeze kugenda tuganira ndetse kandi namwe dukomeza kubashimira cyane abo turi kumwe tuba twatangiranye n'ubu ngo butukiri kumwe rero ku miyoboro itandukanye ya BNBFM umwezi mubasha gukurikiraho ariko tunakeza cyane n'abafatanyabikorwa bacu tuba turi kumwe cyane birumvikana iyi gahunda yatwara ni gahunda rero buri munsi tugarukaho kugira ngo dukangurire mu byukuri abafite gahunda yo gukora ibizamini by'amategeko y'umuhanda ko iyi website yitwa Twara yagufasha gukora imyitozo ihagije kugira ngo uzajye mu kizamini umeze neza cyane ni www.twara.rw n'urubuga rugufasha kwitegura ikizamini cy'amategeko y'umuhanda ukora ibizamini by'umwitozo bigufasha kufata neza ibyo uri muriga ndetse no kunguka ibishya ushobora kwiyandikisha rero ukamenya aho uhagaze wiyandikishe rero kuri iyi website muri rusange ni www.twara.rw ku bindi bisobanuro bahamagare kuri 0788782586 twara rero ubwo nyine iga numara kwiga neza unatwara ikinyabiziga ufite uruhushya rukwemerera gutwara kandi warize neza nongere nkangurira abantu mu byukuri kuri gahunda ya tsinda pira cyakomeza ni gahunda igihari ubunono bongeye imi gahunda ya Saint Valentin ku bantu muri rusange bifuza gukomeza gutsinda ibihembo muri muri gahunda ya tsinda pe turaza kubigarukaho cyane ariko ibi gahunda ya Saint Valentin iracyakomeza abanyamahirwe bazaboneka ejo mundi ku tariki ya 13 bazerekeza i Dubai batsindiye ayo matike ndetse n'umunyamahirwe birumvikano zabo watsindiye modoka muri gahunda ya tsinda pe ya muri Valente cyangwa ya Saint Valentin kana kanyenyeri 5 6 9 urwego ugiye handitse umubare 9 niba ushaka kujya muri gahunda ya Saint Valentin abose rero n'abafatanyabikorwa bacu birumvikana tuza kugenda tugaruka ku bandi muri rusange so David mukanya warutubwiye ngo ababirigi bahatanze akazi ariko ku muntu uta izina ritazwi cyane iya biragaragara ko ntaga ari bya bizina biremereye muri management ariko ni umutoza usanzwe abamuzi baramuzi bamwita Domenico Tedesco ni umutoza mushya w'ikipe y'igihugu y'Ububirigi arumva so mitangazamakuru byose bimaze kubikonfirma uyu rero akaba yahawe akazi ko gutoza ikipe y'igihugu mu gihe cy'imyaka ibiri nako kubageza n'ubundi si mu myaka ibiri se rero yego rero ni 2024 ni imyaka ibiri kugeza hari ejo bonde bakinnye Ububirigi bukakireba uko bwitwaramo rero nyuma yaho bikazareba uko babyitwaramo uyu rero Domenico Tedesco w'imyaka 37 n'umunani akaba uyu nguyu ari umutaliyani w'umudage bigaragara ko n'ubwene igihugu bwombi akaba ari yaratoje amakipe nka Schalke muri 2017 bafata umwanya wa kabiri bakurikiye ikipe ya Bayern Munich mu za Champions League batwaramo aza kujya muri Spartak Moscow 2019 muri 2021 ajya muri Leipzig niho yayitoje ayitoza imyaka ibiri ubu ngubu avuyemo ajya mu ikipe y'igihugu y'Ububirigi so uyu rero niwe mutoza mushya wa the Red Devils dabwo ikipe y'igihugu y'Ababirigi Tedesco akaba ari izina ritari rifite nka bya bindi uvuga ngo ni coaching powerhouses ariko bigaragara ko ni umutoza ushobora kuba ari wa projet yabo bashaka gutangira biratunguranye ibi ni bya bindi nka hari Hazard yaragiye nka Kevin De Bruyne arabaza ati uwo ni uwahe the fuck is he oya ariko ntago ya ashobora kutamuyoberwa kubera ko mu gihe yatozaga Leipzig n'uyu yakinaga nti hirigiriya nako za Schalke cyo gihe ari muri Leipzig yari muri City oya ndavuga atoza Schalke oya ntago ari izina rikakaye ntago sinzi ikintu bagendeyeho bamutoza si umutozo w'umunyabigwi ntago ari umutozo w'umunyabigwi si umutozo uhambaye ni izina ritunguranye nta muntu wari wararitekerejeho ahako na Martinez yaje ntabigwa ibikintu yoyo n'imbaraga ntangiye kuvuga ariko yaravuye mu Bwongereza yaje yaravuye muri Everton ikintu navuga uyu ikintu gihambaye yakoze n'ugutwara DFB Pokale sezo ya mbere muri Leipzig sezo ya kabiri bahita bamwirukana yaramaze umwaka hafi umwaka nta kazi afite ikintu nibajije ni kimwe ruka nk'uko nawe uri kubyibaza iyo byose uyu nguyu aje muri projet nk'uko David uri kubivuga
gashobora kuba ari direction technique nationale yabo ifatanije n'abandi bafata ibyo byemezo bakagira uruhare na federation muri rusange. Hari ibintu bibiri. Dabor kwanze zina nkiri ngiri gutoza bari abastar ni pari ubukoze ni risque zikomeye uvuze uti uyu muntu nibikunda bazavuga ko kuko nizi zina birakunda neza ariko nibitangira kwanga gatoyi ha nubundi uyu nguyu umba ko ufashe icyemezo nyine kuko wabitekereje aje ari afite chantier iteye ite Sidik chantier afite d'abord kwanza nukongera gukora ikindi kiragano kigiye kujya muri Coupe d'Europe Mondial 2026 ariko iyo icyo kiragano gisangamo harimo abandi bagi kanyakanya bashobora kuba bakina bafatanya n'abandi ba Kevin De Bruyne ko aracyafite amaraso yo gukina iyo ni chantier ikomeye. Chantier ndi ya kabiri twabonye ko ikipe y'Ububiligi harimo ibindi biri extra sportif biza byinjira muri contre performance y'ikipe yawe ibindi biri extra sportif bisanzwe biba muri kiragi gihugu takwirengagiza bikomeye by'abawalo n'abaframa ibintu nk'iyo ngivyo by'igifaransa niki nuze do ibyo ntago wabibura ba uyu aje sumubiriki sibyo mwatugiye ko ari umutaliyani ufite inkomoko y'abadaki cyangwa umudaki no umudaki ufite inkomoko y'abataliyani donc aje je ntago iyo costume naga ifite eh so bivuze ngo nawe rero ntago bashaka kuva ku ruhande rwo muri babande ajarundi wundi numva ko nawe muri mission n'ije bintu azabigendera kure kuko ntanabizi nuzaza kubigendera mu bazaserera asinyigiye kinga niki arabageza ko barashaka ko ikipe y'ikinayero ni ibiri nyine nagira yero nziza bamukondi w'isindi myaka ni shitungura n'uko akasubivuke reka nkubwire reka tumurebe futbolo n'urimi ruko se ni ngombwa ko umuseleksionera bari zina rikomeye ariko anyway none sina ngombwa ko riba rikomeye kugira ngo ritware bafite generation nziza imu kugenda isa nkirangira sibyo nuko ngo hari hakenewe umutozo wo kuza kugira ngo arebe niba byibuze mu myaka ibiri hari kinashora ubu ni nkari umwaka umwe n'igice hari kinashora kuba yababyazamo abo banyuma muri yero nyine ya 2024 mu Budage then ntekereza ko aribwo nyuma y'ino yero bazavuga batrika twuba ubwo n'umuntu no gutangira kubakira muri no yero abandi bashora kuzatwara ububirigi mu myaka iri imbere ububirigi ni igihugu gikomeye muri sport muri football Domenico Tedesco ntakarizina twari tuzi so umutozo ukomeye cyo rwose birahe ntabigo afite byo kuvuga byo kubyira umutozo ukomeye nayo ni Domenico oya ntagariwe barakati nyina bavangamo uyu ntagari Domenico ya mucanzu urumva Domenico nabonye ari umujene Domenico suyuse Domenico nuye afite 37 reka ni muto no hari impamvu ntago kereka wewe uri nko ubajije nka deteni wabo cya president wa Yese na Tobias Delvere wabona wenda kunganya imyaka na Bavertongen baramashoko bana bamwe bana muruta ikintu gihari wenda ahantu twagarukira wa mugano mukatanagiye muri byinshi kuko ababiri igintekereza ko bari muri position zineze icyo bashaka yes cyo ni kimwe ikindi buriya wanamenye impamvu yi appointment uromotse urebye programme cyangwa mission ya deteni cyangwa gahunda bihaye ikindi wavuze ko generation yabo 70% generation yabo yarangiye pe nuko bakindi none se ugiye kureba inyuma inyuma hari abantu bagiye Tobias Delverer Vertonghen erega ba company bose bari bayiye Anga Dedrick Boyata nabo abantu bagiye hagati ushobora gusanga bak service barimo baratega zivamo ni mwanya mwiza ko service ni 32 ba Thierry Mans bashobora gukomanga bakinjira mu ari ya barukanga bazinjira donc quand même il y a pas mal de joueurs bazane na Fuji erega urumva umutoza bazanye bagaha mission y'imyaka ibiri ni resultat
kuko ntagiye afite numwaka dushe nta n'imyaka ibiri irimo CDK simukwa gatandatu se ni resulta atutanga icyo wavuze gutangira kwerekana ibimenyetso ku indi generation ikintu giye ari kuri Dominic uyu nguyu aratunguranye kuko si wa paraporo ya nimazina yavugwaga ntaga ari izina rizwi cyane buraye naho yaciye ntago avuga ko umutoza abaye successful cyane yagiye akora muri ayo makipe mato Leipzig niyo kipe isa nkaho ikomeye yarajemo sezo ya mbere akina demi-finale ya Europa League aza gutsindwa muri demi-finale anatwara DFB Pokal n'ikipe ya Leipzig sezo ya kabiri yirukanwa sezo igitangira kubera ko ari kwitwara nabe kuva icyo gihe umwaka ushize mu kwezi kwa 9 nta kipe yarafite abonye akazi mu ikipe y'igihugu y'Ububiligi ababiri byanze bikunze bafite impamvu bamuhaye akazi nawe afite ibyo yaganire nabo afite nagiye mbona amakomenti menshi y'ababiligi nabo batamo barashidikanya kuzina ni izina ritunguranye Franco ngo uyu ninde urebye kuri Twitter ya federasiyo y'atangaza ndibi bo bakserviteri tuvuga uyu muhungu baya nikarasko igihe bibaza bati umuntu nuwa hehe uwo mu boss mushya wacu tubonye nuwa hehe ariko bidakura akashobora kuba yaza akaba yaba umutozo ukomeye si kimwe na ngo twavuga ngo ba Marc Vilmot yari umubirigi wanakinwe ikipe y'igihugu y'Ububirigi agira amateka akora Roberto Martinez azaro nibuka ko yaba Barcelona yaba Espagne yaranugwanugwa zaramushakaga yewe mbona abanga ni generation yaba Julien Nagelsmann batungurana muri prolongaka oya bonye uratubwira ati umwashi nyine uraje nyine mu Bubirigi ngo ameze nk'uwamavubi uwamavubi nawe yaje atazi mema rabizi ko ni trava tanse yugo cy'Ububirigi afite akazi gakomeye cyane cyane izo egos igihugu cy'Ububirigi akabyaje byasubiyemo egos uzi ko tumaze imyaka nk'irindwi tuvuga ngo uyu mwaka barica umuntu ukurikira barica atanse yavugamo ni fuji bamwe oya bisa nk'aho ira generation ubundi seriya fujo kare ba maraso yabura yurandura mu uyu rero badopse cyane kuzana abanyamahanga nge natekerezaga kabazi yaraje ntaga bizi bagiye kuzana umwentrainer mushya baha igihe kirekire urabyumva noneho bakareba yuko n'indi generation yagira bacyarokoramo muri no generation kuko bose ni barasezera akubaka byibuze ekipe y'Ububirigi kuko baba iwabo bashyize imbaraga muri formation bafite abakinnyi benshi ubona ko n'amakipe asigaye yagura abakinnyi benshi bavi iwabo mu gihugu cy'Ububirigi akareba ko byibuze yategura mu myaka itatu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no muri Canada uyu mutoza wende yibaza n'umutoza wo kufixinga mu gihe gitoya wende akaza umutoza w'igitsuri wawundi n'umukinnyi wese uri buza akaba koko boss wa vestiaire n'umukinnyi akamureba abagira n'igitsuri n'abaza umuntu aba batazwi aba batazwi nabo bagira igitsuri selection nationale chez atanga na club complexe d'infériorité aza arakasa mutwe none se ubwo ukeneye umuntu uzana complexe d'infériorité kuri bano bantu gusa uko byasakoze kuri bamwe mu bastari babayira cyane nemeranya nawe nuko ni show itunguranye none se jame ibiri muri kwisi kandi kiri bindi bagize batangaza reka mbabwire umuntu yategereza mbabwire wagira ngo aresomo tutariga amazina hari icyo afasha psychologically dufite umutoza w'iri zina ABCD ariko football uyu yamaze kutwereka neza yuko ibyo ntago bigikonta cyane nkuko namazina akomeye muri equipe runaka bitavuze ko ari kiri bugerwe none se wa mugani wawe David izina rya riri hari hafi hari ya mubabiri gitiri yari ni yarahari ko bamuretse se ari tiri yari ni tiri yari watoje oya tiri yari ni continuity ya Roberto Martinez ariko twarabibonye ko nuze nese ni ari kumwe na Roberto Martinez me twarabibonye ko mu Badagi nuze Joachim Löw yasigiwe umwanya na Jurgen Klinsmann Joachim Löw nawe agasigira umwanya Hansi Flick ariko bari successful bari successful so tiyari wayo nese yabaye successful none se Jurgen Klinsmann yatwaye iki ariko iki ni ikipe y'igihugu y'Ubudage ibyo rero byamazina yarapfuye muri Amerika iki ni ikipe y'igihugu y'Ubudage uyu na uyu ntigeze akira umupira no gukinira no gutoza ni ibintu bitandukanye Marco van Basten yakini yabo aba Orange uko biri kose icyo twakwibaza cyari cyo cyose Ububiligi ntago ari igihugu gito mu mpira nibyo kushuwa iratunguranye y'uyu mugabo Dominico ariko ntago wenda wajya kuvuga ngo bibeshye kuko ntekereza ko ugiye gushyiraho umuselectionneur national bamwe mu bakadre bababimenyeshejwe hari shwa hari impamvu baba mushyizeho generation yabo ngimbona guturuka 2018 en tout cas bagize malchance 2018 ni ikipe nziza ari mu gikombe cy'isi agaruka beshye équipe de France yabaye champion du monde ariko
tunibutse demi-finali yabo n'ababirigi pe ubufaransa nk'igihugu gikomeye cyari kamase kikuri imbere y'ababirigi ariko bwari ububirigi bwakinye neza bwabonye izo occasion malheureusement ku mupira w'umuterekano Samuel Umtiti arabasoza kiriya gihe byarangiye uko nguko nibatwara igikombe batwara umwanya wa gatatu bwari ubwabire mu mateka yabo nabwo batwaye umwanya wa gatatu mu gikombe cy'isi 2021 muri yero baratungurana nibitwara neza uyu mwaka bugushize bibaye byo ni catastrophe sibyo deka wenda turebe ko aba banyuma kuko harimo batari basaza ba KDB ba Yannick Carrasco twagarukagaho harabarimo kuzamuka bo ba Trossard nabo batari batoya imyaka 28 bishoboka ko wavuga ngo mu myaka 2 baraba bari macuwa ku buryo wenda bashobora kuba bahangana deni turebe ikindi bazaduteganyiza mu kirinde hari n'indi somo tugiye kubona ruka izi twita ngo ni generation dore harane masomo yatubonye twabutubonye ko hari gi akenshi hari gi birimo byanga ya generation ya yindivuga za generation abantu babitezeho byinshi none subu ngubu iyi generation ya Alibi Celeste ya Argentine niyo generation ikomeye twabonye se mu biye bishize neka da ntanuga ariyo twarari tuzi ko yatwara generation generation yabo nziza ni 2014 na 2010 ya Maradona aho ya ni Maradona abatoza ya Batevez nabandi 2014 na 2010 na 2010 Messi bavuga ko yaramaze kuba byibuza umugabo kuko muri ngo 2010 yari muri der technique yo kuba mu n'igitambaro ariko utagira ikintu kimwe avuga 2010 nabwo yari kapiteni kapiteni yari ntuzi yari masherano bama gitambara racyanga ikindi nacyo Messi n'imyaka cyagiye yari muri der technique Maradona yamushingiyeho ariko udashobora guhagara muri vestiaire ngagira ikintu yabo nuko yaramaze 2014 nuko yaramaze 2014 nanone zatunguranye muribuka France 2002 yinjira mu kibuga araba Mer Biter mu Butaliyani mu France na hehe bakavamo premier tour donc de generation ya bongereza yabariyo Federer wa Frank Lampard qu'est-ce qu'ils ont gagné mais twabonye generation ya babuka yose akabagira ama finale ya Euro utukabona ari ikintu cyahindutse donc c'est à dire quoi ibi bya ma generation dore tutangire tubyibagirwa nanone aho usanga ari superstars liga ikintu nimo ndare muri equipe nationale byatangiye guhindura umuvuno ruka haje mwo za projet peut-être à moyen ou à long terme tavugira aho ngaho pas à court terme tutandukanye izo terme turimo turabona projet aho umutoza ari mwaramara imyaka 10 gari Southgate arimo arakabaka wingaye ngo ubu nibisanzwe mu bongereza deba Didier Deschamps Kim Love munani ndiye umutoza wa Portugal wagiye ejo bundi akabayesha na Euro yamaze imyaka ingahe bitangiye guhinduka ntekereza ko no ku myaka ye projet bafite bashobora kuba ari ikintu barimo gutekereza ahubwo nyuma ya appointment igihe twakora n'inshingano zacu ni no gukomeza gukurikirana amakuru y'iwabo tumenye why we aho turaza kubimenya wenda kurushaho cyangwa bakabona bona byananze batireka habe hari uyu make kububirigi hari kububirigi kububirigi dufite access ku makuru y'ububirigi kurushaho twamenye byinshi cyane so ngibyo rero rwafite akazi gakomeye baratangireje umundi mu kwezi kwa gatatu ndwaza gutangira akazi muri qualification ya Euro ya 2023 zabera mu gihugu cy'Ubudage nibyo ngibyo rero ko nkubwire ko turi kumwe na Rwanda Form nabo turi kumwe cyane n'uruganda rumuririziza imyaka 40 matera za Rwanda Form ziboneka mu gihugu hose igihe cyose wayishaka wayibona biciye ko bahagarara runo ruganda ariko shono gucana kuri website ya Rwanda Form kaba wayishakaho iyo matera ndetse n'izindi produits zitandukanye zikorwa n'uru ruganda Rwanda Form bahamagara kuri 0788 0661 cyangwa 0788 3352 ni nimero nayo yo muri Rwanda Form no ku mbuga nkoranyambaga hose barahari hose niko bitwa ni Rwanda Form ibindi nayo ayande bagezweho cyangwa abandi bantu baganira no ejo twabigarutseho cyane Lucas yari yabidubwiye umusore w'umunyarwanda abonye ikipe mu gihugu cya Mozambique no kongera kubona uyu musore w'umunyarwanda nawe abone ikipe mu kiciro cya kabiri mu gihugu cya Norway ndavuga myugariro Ange Mutsinzi warumaze igihe kinini cyane yaramaze afa amezi 7 nawe nta ikipe afite kugeza amagingo nyuma aho bivugwa ko yatandukanye n'iya ikipe ya Trofense mu gihugu cya Portugal batanatandukanye neza cyane kuko ari byo ino ikipe yamugombaga
yamugerekeje mu kiciro cya kabiri mu gihugu cya Norvège. Lucas munavuga ati si kiciro wenda gihambaye wenda cyangwa mashaka kuvuga ati nta hantu hameze gute mu kiciro cya kabiri mu gihugu cya Norvège aho uyu musore Ange Mutsinzi yerekeje. Norvège ntabwo muri rusange ari igihugu gikomeye cyane mu bihugu by'i Burayi. Na championnat yabo y'icyiciro cya mbere ntabwo ari muri za championnat, ntekereza ko sinzi nuko no muri 15 ishobora kuba yazamo. Gusa ni igihugu muri no myaka yavuba ahangaha kirimo kugira gutyo kigatanga abakinnyi beza i Burayi. Kapiteni wa Arsenal, top scorer wa Premier League n'abanya Norvège. Byagiye binabaho no mu myaka yatambutse akagira mwe mu bakinnyi beza bava hariya. Hari n'umwataka ukomeye uri gutsinda ibitego byinshi amaze gutsinda 13 muri Real Sociedad umunya Norvège. Yatangiye. Barimo mu minsi ishize nandi mundi bavuga ko yari inkuru yakozwe kuri Erling Haaland kubura mu gikombe cy'isi, ariko bavuga ko hari chance bakurikije ibiri kuva mu gihugu cya Norvège ko ari giye Norvège yagaragara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ahanini ko n'amakipe azakina igikombe cy'isi azaba yiyongereye. Bavugaga ko bishoboka ko cyazaba igikombe cy'isi cya mbere kuri Erling Haaland. Nubwo ngo hari akazi keza barimo gukora iwabo muri formation no muri development y'umupira w'amaguru. Kuba rero bajya kugeraho bazana umukinnyi w'umunyamahanga akaza gukina iwabo, ano makipe araba ari amakipe ari professionneli, nuko baba babona ko hari ikintu kiri muri uwo mukinnyi ishobora kuba bari varera jute muri ekipe yabo. Si ibi ngibi byahangaye iwacu mu Rwanda, ekipe igira gutya ikaza n'umukinnyi urumva from nowhere akaza wagira imana twebwe ni ngo gutera inzuzi ewana zabyara ikimasa cyangwa inyana, nuko ngo kwacu babimeze. Nuko ngo hariya ama ekipe aba yakwizeho kara profile zawe bakagira umwanya wo kugukurikirana bakakwinvestisamo amafaranga. Ugiye kureba ku rundi ruhande muri Norvège turimo turabona amakipe yabagerageza kwikamata mu ishusho y'ino kipe y'umurundi, naje kumenya ko ari umurundi, tuzongere kumubeshyera Joel Mvuka ko ari umunyarwanda n'umurundi. Twamubonye mu ikipe ya Bodo Glimt muri Europa League ndetse no muri Champions League uyu mwaka. Twabonye ikipe ikina neza ya Bodo Glimt, tuza amakipe yabo nka za Mord, tuza amakipe yo muri Norvège nka za Rosenberg yo muri Norway. Ekipe uyu musore wacu yagiyemo FK Jiv yari ni mu kiciro cya mbere. Nabonye hajemo ifu naho ifu FK cyangwa ifu FK nagari ifu ni football club. FK Jiv ni ekipe yari mu kiciro cya mbere muri Norvège. Iyi sezi ishize yabaye ya nyuma imanutse mu kiciro cya kabiri, ariko irashaka kwita yongera ikazamuka mu kiciro cya mbere. So urumva ikipe ifite ambisiyo nk'izo ku mukinnyi wacu w'umunyarwanda, ntabwo navuga kare ekipe mbi. Avuye mu kiciro cya kabiri muri Portugal City Trophies ahageze ubundi nyuma y'imyaka n'ibiri, nyuma y'imyaka ibiri ari ku mugabane w'i Burayi. Twakamwifuje kumubona wenda muri Premier Division ahariho hose, ariko ntabwo byakunze. Imacyambe ni mbere nari nabonye n'abatangiye kunekereza ko hari byara amablage kumuha amakipe y'inangaha. Ange ntibyigeze biba ikibazo na kimwe ko abura ekipe hariya ku buryo yagaruka ahangaha, kuko yaranapushije. Ntabwo City Trophies yigeze mwirukana, we yarapushije kugira ngo ayisohokemo kuko itubaga amasezerano ye. So mbere na mbere kuba atagarutse mu Rwanda ni byiza, cyangwa se hano wenda ku mugabane wa Afurika. Ntekereza ko icyiciro cya kabiri muri Norvège kirika wenda nka Botola League championnat wenda yo mu Misiri, nabyo sinzi wenda umuntu yazana ya rewenda nawe akaganira. Sinikeza ko ari amashampiyona yandi ku mugabane wa Afurika bavuga ko yaba ari professionnelle kurutari ya muri Norvège muri za 2017 gutyo. Uyu twahuriye muri gare Nyabugogo avuye muri Muhanga aje kwitaba Lyon Sport. Uyu navuga ko kariyeri ye harimo n'amahirwe yo kugenda ahura na les grandes equipes. Bijya nabyo hari igihe ubigiramo amahirwe. Niyo Lyon Sport wayibayemo, ageze wakinye n'amatsinda, bayemo na champion, arimutse agiye muri APR FC,
abayimo na champion birihuse bya equipe nationale byo ngirango byarihuse agiye muri equipe nationale atangiye kuba titirera abaye na titirere muri cane ejo bundi birihuse ageze ku mugano w'Iburayi mu equipe nziza za Portugal aracyafite imyaka yo gukina aracyafite imyaka yo gukina no mu jeune ndakeka uyu ngo uyu ni oturu za 25 24 gutyo uyu musore umwanya kina mu defenseur central ku bantu bavuye muri Afrika ni imyanya bakunda gukinamo buryo hari imyanya nanone igurisha ku banyafrika Iburayi navuga ko wenda hari byo gifitemo byo guprogressa muri football ye wenda natanga nk'urugero aba defenseur central bo muri imisi bo muri football ni moderne na defense central baba bola bazi gukina umupira no kusohora kuko uyu nguyu nawe afite akadefo ko kujugunya imipira ama transversale nimwe nimo gasanga ntabwo afite precision hari byinshi ushobora kwigiramo ushobora kuba uri muri championnat Norvège deuxième division bya football birihuta kuko ngiye kureba Erling Haaland uri muri Man City akakanya mu myaka wenda nk'itanu ushobora gusanga yarakiri muri Mor de David nimundi yarari hanyara yibaze cyane asanga kiri muri Norvège yarakiri muri Norvège eh voilà birivuta rero isifike agenda agakora saison nziza muri la equipe akagira ibyakosora afite na management nziza biragaragara ko wenda ronaho ntaga rimwe arabura ama equipe c'est fort possible kuri equipe nationale ni iki rero ni chance kuko numukinyi uje ukina ku rwego ruri hejuru wenda Iburayi kandi nkeka ko uyu musore nanone kintu afite discipline hanze y'ikibuga ubona ko ari umuntu ufitemo reputation nziza ufite image nziza hanze kandi bishobora kumufasha wanabivuga neza kuraho ijambo gukeka kuko twe ntidukeka batayifite turabazi duhura nabo yego wabunabize nese bamugane katari reka tubigufashemo uranyorohere gira entourage nziza cyane uyu nguyu ya uyu nguyu mbere na mbere afite abantu mu muryango bari serious anje afite abantu muri famiye bari serious ngiye ko afite nyirarume strict cyane kandi umucungira hafi ikindi cyakabira akaba ari umuntu mu busanzwe ubwo aratuje naratuje afite kwitonda ku giti cye discipline nyinshi iby'akarusho shehe bikajyana burya arakora cyane fiziko mu buryo ntugire ngo hano mu Rwanda yarushwa na benshi niba banahari mu kibuga no hanze y'ikibuga no hanze y'ikibuga azi kwiyitaho akandi kano nibagiye afitemo chance muri uko gukora cyane afite na chance buriya uyu musore muri poste akina David afite pace arihuta iki rero kiracuruza cyane mu buryo uyu nguyu yaramutse afite umuyobozi wa myuga mu ba defanseri cyangwa muri ba myugariro afite umuyobozi mwiza afite umukinnyi mukuru iruhande rwe uyu madiwera aggressive tarazumva cyane kuko fiziko mameze neza so akanihuta bigaragara ko iyo icyo kintu kirakonta cyane ku defanseri kubatoza modern football so amahirwe masa urumva kuko yarabiharaniye ahasigaye ari ana marembe igicucu cy'akabiri muri Norvège imyaka ibiri voilà burigiza amahirwe wakina umwe kabura zamutse amahirwe akagenda muri za deuxième division mu Bubiligi zi champion nako zigenda zicuruza cyane nanone foke yimuka gato akagenda no muri ibindi bihugu biri hafa aho ngaho nantuka nawamenya abamanager basigaye bazi gushakisha cyane cyane cyangwa akaba yanakoramo season nziza akazamuka mu cyambere burya club ano mukinnyi abakinnyi benshi aho banakina nabyo buryo imbaraga za manager zirakonta ku rugero runini cyane ntugire ngo rego umukinnyi ukina mu kicuro cy'amere mu Faransa nuko arusha anje umupira hafi ariko bigiye abantu batanabyibeshye ni chance twebwe buri kintu hano iwacu njambe babwira ko tuzira nuko utagira abamanager urakoze cyane urumva ndangaba kumenya icyakabiri nuko ntawe twari twabasha kugira nga Perise urumva yinjiremo hariya none afatishe agurisha abandi koko ne biragoye kuvuga igihugu cyacu kugira ngo umuntu akizere
Erega buriya buriya tansiyo Yusufu ndayishimiye afunguriye amaremba barundi. Yensiri uri mu kingu murundi wagurwa. Ntago afunguriye barundi. Saido yarahari. Waruzi ko Yusufu kuba giye hari ya byose bishobora kuba bishinye kuri Saido. Yakinye mu rundi wakinye. Yakine na ingorukante muri kan ice kan. Harimo nanone no kurundi ruhande kuba wowe. Ubundi nyine hano iwacu championa yacu nuko mbona namakipe atabikora. Nka Ange physique ye mbere na mbere ni mu defenseur wa metri 1.47 discipline ye no gukunda gukora David yaramaze kubisobanura buriya biroroshye kuba wowe wakiri uyu mwana ndabyuka tumubona wamubonye hari ukeri uho gataje muri rejo ndi ndi ugambere tumubona muri U20 niko twabonye umwana w'imuhanga urimo akina na Patrick wawe mu mavubi abantu bose akoze ariko ukiracyana kirimo hari igisoro ubona ubonaga yuko titibati uriya mwana nuwahehe bakagira ngo numwana wo muri muhanga niho Kayiranga yamuboneye amuri komanda Rayon Sport ahageze sezo ya mbere ahura na Rayon Sport irimo bakinnyi basa nkaho bari macuwa muri Ajax ariko batanamurusha cyane bana anagurirwaho nabandi ariko aza kwiyimpoza mu ikipe ya Rayon Sport Burera nga ekipe ubaye urimo kureka kuruka vuga uti hano nabonye umukinyi nabonye imari ukaba wamufasha hakabaho contact yaba mu kipe mu Bubiligi yaba yo muri za Norvege yaba muri za Sweden ukareka ushobora ko wamutwara kini muri ibi bintu ibi udafite abaguhagaraye ntacyo wakora utangiye kugira imunyezo rwangu ubu Ange yinjije imyaka 25 ubu ni ugusenga ino sezo nawe agize nk'amahirwe ntavunike ntavunike akitwara neza nk'uko yitwaraga muri Portugal haba hari chance ko yitabona wende ikipe n'umuciciro cy'ambere hari mu Rwanda hari ikintu nemera ko dushobora gucuruza muruka nk'uko ubivuga gose mu Rwanda imyanya yaba defenseur central yaba defenseur lateral ni ibintu dushobora gucuruza mbere na mbere kuko turabafite reka mbibwirire imyanya dushobora reka mbibwirire ngi hari management mba mu mpande zombi sibyo byagoye abahanzi baha kugeza indirimbo zabo kuri Trace TV kugira ngo indirimbo y'umunyarwanda uyiboneyo kubera ko muri Kenya babakoreye top 10 Uganda bayikorera top 10 Tanzania bayikorera top 10 sinzi uburyo abahanzi bakurikiranye bamenya agashene gato n'umuntu umwe bashobora kuba bavugana nawe kugira ngo abafashe ariko nabari bazabageraho izo nkeya zihari nyine ukumva ko mu Rwanda nyine mu Rwanda mu Rwanda sinza aho byaciye biba na ngombwa hano hari umuntu yihagarariye ariko aho bafunguriye aho bafunguriye icyo raheza ngo ni Forda naba Tracy hariya sibyo basigaye bacishaho amamini interview baganira n'abahanzi ba amangonero nyira ngo urabiye ko ibyo nakunda gupostinga byanya kwigendera iva ariko kano kanya she ndabumwe nuko mutabikurikira cyane ntushobora kubara iminota 30 utayibonye hano izaha yezi cha umunsi ntushobora kubura indirimbo 30 zaha Nanuko bikiye gitangaza kera cagaho kabona abantu bafotoye ubu twabivuyeho ni ahuko kuba batazicishoho nabo ubwabo barabaza bati komo bigeze ziri Nuvuga ngo bita Trace muzika kuri bibo ntaga iki bacururiza target ni urban Umurumva koko yiri worldwide So bino bintu rero usanga bitewe n'umuntu mwafunguye umurongo n'umuntu runakukwiye kuba mwacishaho ibyo bintu So muri football niho tuzana aba manager nyine. Manager mwiza wa mubonye hano. Kandi hano abantu barigora. Hano umubano mwiza w'aba manager batatu. Woye Rayon Sport na niyo mwajya ngo kwa gatari ko dukontact bana aba manager turi club ebyiri. Ntacyo duhomba. Ntacyo biguhombya. Bakaza bakareba muri Kiyovu bakareba muri Rayon Sport in case mutubone umuntu waduha n'ibihumbi 180 hano ntacyo bidutwaye. Bakaza hano araza kamara nk'ibyumweru bibira agakurikirana match nk'esha atakazireba akamara amezi abiri akagaruka ibindi byumweru bitata agakurikirana match akazireba yarangiza gafata telefone ntago bajye mu kwandika nuko basadio mane bagiye rega coach akabaza umutoza ikicuro cyakabira ahantu maze igihe kuko afite liste y'ibimugenza na profile akeneye nuko ufata telefone agahamagara gusa ati nkubone yo mukinnyi
nkuboneye umukinyi uwakabaragiye kandi gasorisi yo koroshye ku bakinyi bacu navuze aba defenseur inyuma bashobora gucuruza birashoboka muri muri isi ya technology ruka kuba hari club mu Rwanda yagirana partnership ni club imwe burayi igihugu kimwe burayi isifike umukinyi umwe muha gusa confiance ikaza ngira ngo iyo turi kuvuga Yusuf Nyange ni connection ya Aigle Noire na no muri Turkey bahise ba nyuma yawo nyuma yuko Yusuf Nyange agiye hashyizemo abarukundo Eric bande cyane tangira ubu ndumva bari yari abandi batatu ngira ngo niba ari babiri urakoze cyane ndumva natwe rero ushora hano birasaba ama equipe ama equipe yo kintu aba acyumva abe akizi narangiza anashake abaja de jouer bakomeye cyangwa se company zikomeye ziri muri ibi bya management z'abakinnyi zishobora kuba zabafasha nk'uyu muhungu ahuje umwagent na Aaron Ramsey ki mutsinzi Ange company itwa AVD niyo ibe managing urumva biragwiye ko mutsinzi Ange yapfa kubura kazi uri mu rwango mutsinzi Ange ngo ramubona hano ngo muri APR ngo muri iyo za kugaruka muri Primus ibyo nibya nuko nyine abantu bafite nubwoba bya bindi byuko tubona nyine nabandi bagira gutse bakagaruka urumva ariko ni ibintu bigoye company yabifite abakinyi benshi ikinyo na none umudefenseri kugira umudefenseri wa Crystal Palace ikindi nacyo urumva nawe bafite mahanga aha urakoze cyane ikindi nacyo n'umukinyi Ange nawe n'umukinyi buriya n'abakinyari giye bakora management y'abandi nako basinyara bagenzi babo tangahara hano hari umukinyi runaka none se nako twabonye indi umukinyi je ubundi wabaye solicité à partir ya mugenzi we no Chasser Bemba aza muri Olympique de Marseille Cédric Bakambu yabigize mu ruhare abwira Longoria ati hari solution runaka n'ubishe na Halit icyo cyaba nawe na Ange ashobora kugera hari yavuga ariko ngiye ndi gukina umupira ariko nzi ko hari ya nyuma hari defenseur runaka par exemple hari undi mukinyi hari Clem muri hari ya Flamuri hari ya no unahi yavuze ko ari Halit wa muguranze abo bakinyi wacu nabo bajya babitekereza mbona sa nkutuje cyane sinzi wenda nimba yabitekerezaho ku buryo yagira nabandi nawe ashobora kuba yafasha amaze no kwinjira mu bakapiteni ba equipe nationale yumaze kugera uba umukapiteni wa equipe nationale burya nuko nawe bishobora kuba hari icyo wagakwiye kuba wafashamo nabandi nawe ukaba wababira umuranga cyane abikoze byaba ari byiza ariko nkaba ngaba ba EVD nabo banza bavuga bati kuki umukinyi wenda tumubonye imyaka itangiye kugira imbere yewe namubona afite imyaka 19 cyangwa 18 hari giye ku myaka 23 bari kuba bamugejeje wenda muri Premier Division mu Faransa muri Portugal muri cyo kintu uvuze cyangwa se nahandi yakomeye cyo kintu uvuze cy'imyaka barakubwira ko muri cyane yabeye Algeria duka aba manager ngo bari bake kumbavuye ku mugabane w'Iburayi kubera iki bazi neza ko abakinyo ari gukina cyane ngo abenshi barakuze abo ngo usanga ngo aba manager benshi ngo bitabira ngo za kane mwedo 17 na mwedo 20 ngo nibwo bari benshi bakubwira ko umukinyi uvuye muri Afrika ucuruza cyane n'umukinyi ukiri muto cyane erega kwinvestisa ku muntu uvuye muri Afrika twakwemeranya yuko ni risque ni risque cyane adaptation utwara umuntu bazi umuntu wo mu Rwanda akisanga ahantu mu ikipe wenda tuvuge yo mu Bugesera bwo muri Norvège ikipe y'urutsiro muri Norvège n'urugero cyane urumva ni n'icyo kiro cyo kwiba imyaka kudatemera imyaka ya Afrika ntabwo babizera nka mutsinzi we 25 niyo 25 niyo ngiye rwose kuri ni cyo kamaraje yoga muri 25 wenda hari mwitatu bagahita bahuza 20 ikindi nani ku rundi ruhande tuba tunavuga mutsinzi Ange abonwe kubera shane uyu musore Valde wa Crystal Palace bahuje company iba managing urumva ndashaka yivashyireho ubuno bono mwirebe uburyo ibita dufasha ari byo kugira muri yo aba bamubonye muri Shane nibwo babonye mutsinzi Ange Ange bamubonye muri Shane niyo niwe bagerageje gufasha nako 2020 imagine yo tumyaka 23 bavumubwira ngo kumisinga cyane nanone yindi tuba duhobye wende wari kuzana kwa kombere yo kujya muri Shane hano wateguye ikintu ugumva namwe ariko kuri DC ya 10 rebo iyi so official Rayon Sport ubwo ni Ange wenda bwe uyu manager mu biri nako muri Norvège atari ikipe itwa Rayon Sport. Rayon Sport FC is an association football club from Nyanza Southern Province Rwanda now based in Kigali.
biriya bidefinishije iki aduha atubwiye ahibarezwa atubwiye ibya association sibyo ntatubwiye niba ari ikipe ikinahise ariko ngo yaranimutse iza mu mugi ivuye Nyanza muri riri atanga nkabiriya biriya byo kuvumbaza biriya bya Nyanza biriya ntago ari ngombwa urumva biriya ntago byari ngombwa urumva se reba pere Rwanda's most decorated football club, Rwanda Premier League champions, ibinibi umurava intsinzi. Niba he's almost decorated club wagomba gushyira umubare w'ibyo bikombe. Ariko bose nta numwe unavuga ko bakina. Ni ikipe y'icicuro cy'ambere, nkina mu cy'ambere. Urumva champion w'uyu mwaka niba uvuze decoration ugashyiraho ibikombe. Andi makuru niba uyakeneye. Wadujya kuri website yacu kuko ukanda kuri website ugasanga ntibaho kandi ziriho reba kiyo tujyane mu gipangu turebe official Twitter account of Kiyovu Sports Club started in 1964 the club plays its games at Mumena Stadium its colors are green ezubwo urabwira abantu kala kandi bayireba hejuru imba wenda nabo bashyizeho na email yabo ushobora no kubandikiraho no kurande rumwe nanavuga ni barabarizwa mu gipango nyagasana shimwe ko nibibuze bamaze no gutera ni intambwe nibi bamaze no kubigira so ariko noneho ni loya na tansio aho kugera nti babigira urange nabi ni waranga hano ikintu cy'ambere cyo wowe na hakiyo vimamuze nibyibuze hariho hariho website yabo idakora aha ariko kidakora se kandi riho ubundi hari yariho ikibazo cyo wenda hari yakubaranze ibi bikora byibuze byari ko wenda byaje kuvuga ati zine info iriya email kuyandikira ariko iriya email yandikiye badusubiza bara mu gipango kandi batacyorizwa yo bayimbi bakandura ku mumena se ku mumena urabyandikira oya kamunye urabyandikira iki ku mumena kuranga ni byiza ariko amuganiranga bifite information muri rusange kugira ngo bashe kuba rusange yo nemera ko abakinyi rwose bashobora kuranga bagenzi babo individually mabigakunda bayagezeyo akasinyara rwose abatanga naho nubwo umuntu andi gukina hari umwana uzi gukina gutya kugufungurira abanda marembo iyo solidarite bayibuke bayigira peut-être bashobora kuba banayifite ako no gushaka yana ama equipe ubwayo nabifata mu biganza byabo bashaka baje bakorana nabo kandi biragurisha byinyiza amafaranga bashaka baje bakorana nabo gubyo rero kuri Ange Mutsinzi wenda nabandi muri rusange tubifurize kukomeza kubona ama equipe kuko bifitaho bifasha ifacha equipe y'igihugu kuba yagira ku rugego rwiza abantu bagishimira higeze ubwo nabandi dutegereje kubona mukinyi nka Salomo amazi igihe kinini cyane na iClub Jihadi nawe nta club muri rusange afite bigaragara ko ni byiza ko babona ama equipe kugira ngo bifashe equipe y'igihugu yacu muri rusange ibashe kwitwara neza cyane hamwe na tsinda pe hamwe na tsinda pe ibihembo ni byinshi birahari biracyamenwa hasi kugira ngo abantu batsindire ibihembo bitandukanye rwose ufite yandirimbo se nari kuyakwimbira nkayitegura akanyange akanyange bites ariko ntirimora ese nabagutsindira nawe muri tsinda pe oya akanyange kamaze gukira ubu niwe manage karakize urakabonye kwinjira company ayo kukibure akati abadafasha akanyange kwinjira ngo bari aba twumvira ijambo ruhagarara ariko turebe turuhagarara turebe abandi basura mu ijambo ruvuze akanyange kubagana bamutsindire ibyo niwe bivuze ibyo niwe bivuze amenye aranye barabyumva amakuru se amakuru ni meza meze neza izamura mikoro ariko tumwumve neza ariko yabo ndamwumva amazamura ibintu byageze muri kick off byageze muri kick off yani muri strategie muri kick off ni umuco mu bitwarujwe n'uyu musaza akanyaya gakare mbere se tubana azamuri goga wiriwe neza tumeze sha Wiriwe neza simbizi mwiriwe mumeze neza urasa nk'umuntu watsinze pe
sanga umuntu watsinze ndamutima mwiza shyiraho rigoga wenyine ntwe binongere nonge ufata amashusha y'abasaza yica na ma screen y'abantu shyiraho rigoga wenyine umukundira ahinda kubi so rigoga rero shyiraho rigoga niwe turi nibyo bintu bya abantu mufite mango foji mugiye kuri YouTube channel mu yanyu muri akanyange akanyange pe yego ntabwo ari kickoff rero twakiriye Madame Rigoga tuje kuganira kuri gahunda ya tsinda pe muzayiko munamusuhuze baze baramusuhuze Rigoga bitse wakuri yawe ni meza unyishimiye nk'umuntu utampera ntabwo nese ndagoherutse se sani rya urabizi ntabwo duherukana akanyange ko nakabuze ikati akanyange yakabuze akabuze eh mushake je bundi andi nabonye yikorera ipine ari muri tisi iyo shaka akorera mu sportif kazi ukomeye kuri myitozo cyane so madame uri gato turi kumwe shemati rwanduri nziza nabagutuye nibeza azas kevugira akanyenyeri akanyenyeri kangahe akanyenyeri 5 6 9 urwego ubundi kandi nitaye ku bindi biri bukurikire ukaba umwe mu banyamahirwe ibintu ngiye guheraho ntago bireba Jalik birareba Sidik yego ukaba umwe mu banyamahirwe batsindira itike yo kuzajya Dubai hamwe n'umutambukanyi wawe umukanya byoherwa na Sebana none kunkuramo ntago mbizi eh soko ndi mushikoka butarampa amakuru ibyo byihorere none se nuko wabuze nyine none muntu si yakize kayita none se Rigoga nabashakanye gusa oya none se nabashakanye gusa nabafite abashye ntarakwereka ah okay cyari ko fite umuntu Kanda kanyenyeri gatatu. Wenda nzajyana na Nava. Oya. Ayego wabitangaje. Ubwo yakubwiye, ubwo yakubwiye. Eh ni gahunda Saint Valentin. Ni gahunda Saint Valentin. Ndi mu tsinda pe. Ariko rero ni waba udakunda nari gishobora gutsindira iyatike. Ndashaka nange imodoka yewe ni imodoka ariko ga. Twiganire ku yatsinda pese cya yatsinda muri rusange na Saint Valentin. Byose byose bitwaje. Oya none ni ya Saint Valentin. Bona Saint Valentin n'umutuku kwa kabiri umutuku n'umukara bona atangiye gutego. Ngiye ndi ku ya Saint Valentin. Sidike mu ariri ayo muryango. Ni promotion yatsinda pe muri iminsi murabizi ko Saint Valentin iri tariki ya 14 ariko mu byukuri ubunderega gukunda no gukundwa ni ibintu bihoraho kuri ari umunsi washyizweho tsinda perero nayo yatekerereje abo bantu kugyanga izifatikanye n'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi kwiziza umunsi wa Saint Valentin nta kindi rero usabwa no kwinjira muri promotion ya tsinda pe no gukanda kanyenyeri 5 6 9 urwego ukinjira muri yo promotion kugyango rero uje muri special Saint Valentin iyo winjemo ubona kuva kuri rimwe kugera ku 8 hajemo rero 9 9 uhita ubona special Saint Valentin ndayibona iyo special Saint Valentin iyo yinjiyemo harakantu gahita kaza kukubwira ngo hitamo guhitamo uhita ubona 11 gutembera i Dubai iyo ni 11 imodoka 2 urahita ujya ahantu ushaka hari ya moto hari moto laptop cyane imashini dota cyane na telefone ibyo rero winjiye muri promotion uyu munsi bitaye guhereza double chance usubiye hanze handi muri ya mibare 8 nubundi ibyo bintu urabihasanga hari imodoka izatangwa tariki ya 13 ya Saint Valentin hari ni imodoka izatangwa ku tariki ya 14 bukeye bwawe ya promotion isanzwe ya indi sanzwe bivuze ngo ku mafaranga yawe 500 amahitamo yaba yawe hose ushobora kuhakina ukagerageza amahirwe nakinye senge isa ibindi simbizi wagiye muri Saint Valentin se cyangwa wagiye muri promotion isanzwe uko biri kose iramiriza imodoka nanze senge isa yari kumara ikindi kihese ejo namenye amakuru ko Hitimana afite moto nyinshi mu muhanda eh yakuye muri tsinda peze oya arashaka kongera yi oya je barango baramuverisa buri mu maske mbona atebeza cyane rero nanje ninjiye muri promotion ya tsinda pe by'umwe ariko muri moto kugira ngo ndebe ko nanje nagira umuntu unyita boss okay ariko n'undi sanswe uri boss iyo ro ni sanswe uri boss ariko boss ko uyu boss ko mureyo ibiro byayandika Yaba ya dika padara rabuzi dok nareke mwe ntaga muzi ati nkana ati nkanda 500 ateri sinzacika intege mu gihe rigoga gihari iyi gahunda rero ya Saint Valentin yo birumvikana rigogwa n'abantu 10 bwo ni couple eshanu couple eshanu ubwo utujyanye Sheraton na Dubai Nizarara muri Sheraton ya cyane iminsi 3 tariki ya 14 tariki ya 17 ugahabwa na pocket money cyangwa se argent de poche ya 1,000,000 kuri kusi amafaranga
None se ubifite miliyoni yawe. Ubwo ni ubifite miliyoni yawe. Ni igihumbi cy'idolari kuri buri couple. Buri couple. Kuko abantu bazaba batsinze. Amonyirigo gatwahinganye imigende. Ari mu ndege agiye Dubai. Urajya hero 14. Ro 14 urajye. Uramukuri gasanzu umujyana. Wena nanyi natsinda kujya Dubai. Tsinda pe nawe nyine. Nakanze wowe ugenda cyanze mu modoka. Mwashyize imiyaga. Abantu rero nakindi basabwa ahantu kugerageza amahirwe bakina inshuro nyinshi bakana kanyenyeri 5-6-9 urwego ubundi bakinjira mu banyamahirwe nibutse abantu ko ari abanyamahirwe. Niyo mpamvu mushobora gukina muri 10 hano uko turi hano muri studio turi bane. Ugasanga Sidike ni uyegukanye. Ni abanyamahirwe. Kuki se tabaye jari? Ariko kwiyongera amahirwe bisakiye. Ira Taxon. Kari njye wakanza kanyenyeri imbere kuki ataba jari kiri kuvuga. Sanaye ndakeneye na kindi bisaba abantu barabizi ko uko iyo ukinye ubona token cyangwa se nimero zira nimero nizo bashyira muri system system ikazi karaga hakaboneka umunyamahirwe na urabyumva rero iyo ukinye inshuro nyinshi ukagira token buriya Maurice n'agashobora kubitekinika token ya jari kayitije kandi nanahurira nabyo buriya bishyira bakabikara nano gari nawo bikora hari team ishinzwe gukaragira ya mibare tukamenya uwatsinze Maurice cyashinzwe nuko bamubwira ngo ni kanaka wakavuga ngo Jo naricaye nzi ko ari bumpamagare tokeni mbona nta tokeni si yanjye kandi imwe na ingi modoka ya Saint Valentin ishaka ariko rigoga yibutsa abantu ko abantu bahamagarwa buri mugoroba kuri televiziyo Rwanda wa mbere kugera kuwa gatanu kuva ku isaha y'isamoya z'umugoroba kugera saa 5 z'umugoroba yego ari nimwanjye kibiriho nyine ubwo nago uri umunyamahirwe cyangwa ukinagake hari abagurenga Nibyo ariko niri bibabaje uyu muvandimwe ahora yiyemera ngo numunyamuge azamusanga oya nakine kenshi kuko kukina kenshi kandi mu rugero ndaza gukorera amahirwe ndaza za nyina ahubwo ndirurindo nabonye atsinda wo mu ntara nabonye umuntu izi taxion imaze gutwarwa ari umunyamuge urayitwara yego yarugenge yaratashye inyamirambo kicukiri ya mbere yaratashye atahamwe n'umumama nawe wa umwe umaze kuyegukana Sandrine ejo ndi yatashye kicukiro ku mwana muto cyane Nukuri. Uba yivimara yivimbiramo. Gasabo CD. Gasabo niyo turimo. Dushakire gasabo. So rigoga nimero ihamagara ni iyi kuko atari nimero zose zibonetse zose. Ntago ari nimero zose zihamagara kuko ni rondo ryivanze n'abajura. Nimero imwe rukumbi ihamagara ni 079-24-00445. 079. Yego. 92. 400. 445. Mba nyiteguye. Iyo. Abantu bazayi saving ahubwo. Ubu ngiye nafashe 445. Uko nimero 445 impamagaye. Mba nyitegura bati ariko nabwira ama maestro ati nta wamenye. Byakwangira wibuga kundi kwa mama. Cyane kabisa. Namwe rero rw'abaduteza amatwi rabadukurikiye murumva ko Madame Rigoga akanyange nabonye aha abantu bagusuhuza. Ndabikirije. Cyane ati mu mudusuhurize Mama Rigoga ejo bundi twarahuye Kanombe. Yego. Tiri mama mwiza cyane. Ubwo rero igahunda nibayikomeza yatsinda pe akanyenyeri 5-6-9 urwego. Ujye muri gahunda ya Saint Valentin ni kumubari 9. Izindi gahunda zisanzwe rimwe kugera ku 8. Ku 8. Kandi umuntu yemerewe gukina hose. Nta limit. Ibutsa abantu ko ni 200, 300, 500. Igembo nyamukuru ni imodoka, moto ni tike yo kuzajya Dubai. Tariki ya 13 ngo tuzamenya batsinze. Madame Rigoga urakoze cyane. Ndabashimiye ariko mfasha ngufashe agira itagasabo. Ese jari karacyatuye muri Kicukiro cyangwa nawe yazamutse gasabo? Gasabo. Dushaki agasabo. Ari gasabo. Gasabo ni yanjye. Mushake gasabo. Ni yanjye. Arakoze cyane rero Madame Rigoga muri gahunda dusobanura gahunda ya tsinda pe nimukomeze mukine kandi mukine mu rugero kuko ibihembo biracyahari. Dusurize ba Claude babwira uti akanyenyeri kacu karacyakora. Na mucho na boss na boss takanyeri kabo karacyako nimero zabo ziri yo jari kasanga kandi rimwe ku munsi ese cyangwa amafaranga ngakera sasa zirabura amasegonda macye cyane
So abantu rero nibakomeze bakine muri gahunda ya Tsinda Pe bibihembo biracyahari muri Tsinda Pe nawe uwitwe umuherwe nawe ugende mu modoka yawe watsindiye muri gahunda ya Tsinda Pe bikorere uyu munsi kanyenyeri 5-6-9 urwego ukomeze gukina muri rusange ariko wiboke kujya ukina mu rugero sibyo gukina menshi ya sesagure muri rusange kuko nitombora ugiye bika kuri tombora ari gihe bishoboka ko amahirwe ya yawe uyu munsi yagusekera cyangwa ndakama ya musekera ku munsi ubukurikiye iyo rero ni gahunda ya Tsinda Pe dushimire mugenzi wacu Rigoga mukanya wayidusobanuriraga abantu rero nibakomeze bakine batsindira ibyo bihembo turi kumwe na La Gloire Confiance Trading Limited abangaba nabo bo bageza ku banyarwanda makaro amakaro arimbisha inzu yawe inzu ubaka iguhenze aya makaro rero tuyagezweho ni naba bagabo bitwa La Gloire Confiance Trading Limited bakorera mu gacinjo ndetse bakaba bakorera na hano Iremera kwa Rwahama ukeneye amakaro kineye ibindi bikoresho bitandukanye byo kurimbisha inzu yawe no gukorana na La Gloire Confiance Trading Limited utizwa no guhamagara cyangwa kugeraho bakorera kugira ngo bagutegurire amakaro meza cyane cyangwa nibindi bikoresho waguzemo za langete nziza cyane ndetse na za MDF zubaka neza ibikoni byo mu nzu hamagara 0788536979 cyangwa 0788489800 aho bayita rero muri La Gloire Trading Limited mu gacinjiro ndetse na hano Iremera kwa Rwahama nta mukiru ziri mu rubaka inzu umurangire y'amakaro abantu baba bo bakumunsi kumunsi ni benshi badukurikije jo nawe wabonye mu kirere ni wamubonye umuherwe abantu bubaka jo nago wamubonye jarike ko ari kubaka burari kubaka nawe n'amakaro no azakoresha naye hariye kase nawe arimo arayubaka ngo niwe yabonye rukase original rero ni muri La Gloire Trading Limited ubwo rero nuko bihagaze ariko nkubwire ko na UTB ni kaminuza yigisha iby'ubukerarugendo koranabuhanga n'iby'amahoteli iyi nayo imaze igihe kinini cyane ikorera hano mu Rwanda kuva 2006 ikomeza gufasha u Rwanda kugira intiti nk'izo ngizo muri izo gahunda bafite ama programme rero atandukanye nka degree programs harimo hotel restaurant management Travel and Tourism Management, Business and Information Technologies. Bakajya na certificate abantu babona mu gihe cy'amezi 6-9 na house keeping operations front office. Byama gukora ku bibuga by'indege. Ibi byose rero abantu babyiga muri UTB. Hari ya rero Kicukiro niho bakorera Sonatube ndetse ni Rubavu naho bafite campus. Abana rero cyangwa bashaka gukomeza amasomo yabo kwiga amasomo bayigisha abantu babagane Kigali ni 0788-3206-88 cyangwa Irubavu ni 0788-3205-75 iyo rero bayita UTB komeza rero gufasha abanyarwanda n'u Rwanda muri rusange kugira izo ntiti nk'izo ngizo so nibyo ngibyo rero umuntu yaba agarutseho ubwo reka twifurize amahirwe wa musore w'umunyarwanda Ange ahagiye kwerekereza kine ngo tuzamubone mu kwezi kwa gatatu aza gufasha amavubi dufite imikino ibiri n'ikipe y'igihugu ya Benin mu rwego gushaka itike kwerekereza mu mikino y'igikombe cy'Afrika kizabera hariya muri Côte d'Ivoire gaza yongera kuri Manzi wabonye ekipe dutegereje kumenya Salomo biraza kurangira gutyo umwaka urarangira nta ekipe Jadi waraza kwerekereza hehe Salomo nanu nawe nubu nta ekipe Jadi nawe sanga bigaragara ko nta ekipe afite ariko biragaragara ko umwe wenda abamwe bamwe bihugu byo muri Scandinavia masoko yabo yarafunguye azafunga mu kwezi kwa gatatu ndashobora ko twabona nabandi wenda muri abo ngabo badafite ama equipe berekeza muri ibyo byugo byo muri Scandinavia kuko amasoko yabo aracyafunguye. Turaza kuba tubiganiraho cyane muri rusange ariko munyemerere tukubitireho gatoya wenda ibi bintu bya City ntago bihagarara noneho bigeze kuri ubu ngubu
n'abagabo mwe jarik noneho ngo na ma club n'abamwe mu ba my club yo muri Premier League yifuza ko Manchester City yafatirwa ibihano iki kintu noneho ko iminsi igenda jo twabiganira ko bishoboka ibihano byashobokaga gufatirwa ariko kugira ku rwego noneho kumva yuko nabamwe mu banyamuryango bakwifuza ko umunyamuryango mugenzi wabo yafatirwa ibihano kuri kira ki biriya bya Manchester City nikikwereka ko kino kintu abantu abakunzi b'ikipe ya City ba bakwicara bafite izo mpungenge wenda aho bigeze kuri ubu ndumva ku munsi wese twabigarutse ku buryo burambuye aho bigeze kuri ubu ngubu nukureba niba biraza kugera aho kariya kanama kakwemeza ko City yakoze amakosa kugeza kuri ubungo birakekwa ntagira bihamya n'umuntu wari we wese niramuka ihanwe n'icyo cyaha ubwo nibihano bikaza tuzareba ku ruhande rumwe nibivugwa bitangazwa nabonye n'umunyamakuru wa Sky wavuze ko zimwe muri ekipe zikomeye zishobora kuba zifuza ko Man City yahanwa bikomeye bikabera n'abandi urugero yewe nandi ma ekipe akaba yakorwaho isuzumwa agapererezwa bakareba kuko wi nibyo nka Chelsea nta mwenda yari ifite niyo nka Jurgen Klopp n'avuze ati biratangaje sinzi uko navuga ku bya Chelsea miliyoni 600 z'amapound muri season imwe kuzinvestisa ayo mafaranga Chelsea zayunguka muri season izayunguka yaza ati ngizi ibintu byinshi njya kuvuga ku ikipe ya Chelsea byasaba ko naba ndi kumwe n'umunyamategeko hari wandengera cyangwa wambwira ati vugiya uziga cyangwa se bimwuze kubyihorera byinsirko guhanwa kwa City harabo bya kwa advantage harabo bya kwa advantage ikuha amanota menshi Arsenal na Manchester United zabyungukiraho iko n'amanota yari yose yakurwaho guhanwa ikaba yakurwa muri Premier League cyangwa se ikaba yagirwa mu bindi byo urumva ko yabitangiye kuba ibindi bindi hari gene na ligi yabihombye kuko champion w'ubwongereza tuyikunda kubera yuko iri competitive yego iyo competition sinekereza ko nabantu bifuza gukina ari bonyine ari bakeya bafite imbaraga ibyo najyo icyo nacyo cyabikini cyo kuza kurebaho ariko ndumva bitarageraho ngaho nibirageraho ngaho City ubwabo m'imbere ukurikije ibyandikwa n'ibitangazamakuru bikomeye bivuga ko no yiteze kizahanwa irabyiteguye kizahanwa uko byagenda kose yanatangiye gushaka ba royals bakomeye bazwi bashobora kuba bayifasha mu kuba wenda igihe byabigeza aho ngaho bayiburanira nabonye ari nk'uvuga witwa Panic ni umwe mu ba royals ba Boris Johnson bivugwa ko ubundi kugira ngo gukorere uri umuntu usanzwe ni 5,000 by'amapound ku isaha niacha ariko ngo Man City ashobora no kuba yayica 80,000 by'amapound ku munsi cyangwa se byagira no mu rukika ka 10,000 by'amapound ku munsi kuko narabizi ko bafite amafaranga byose nibikwereka ko City irimo iritegura 80,000 by'amapound ku munsi nawe arajya kuba guhembwa menshi muri City kugira ngo nawe abe yayiburanira ntago biragiraho ngaho ariko sinekeza kubyara byageraho ngaho reka turebe uko bigenda byicuma byaragaragajwe kuwa mbere ku munsi weje ba inkuru yaragarutswe mu bitangazamakuru byinshi bikomakomeye nta muntu uzingo kare akanama kazatanga imyanzuro yakuryari bizaba ngombwa se ko kafatira ibihano bikomeye ikipe ya Man City ku buryo yajya mu rukiko kuko ari n'igisho gufatirwa ibihano ikavuga iti wenda turabyemeye tugiye kwemera bino bihano ari ku buzima bukomeze kuko burya yishatse kubikwedura utangiye kuruhanya habari chance ko nabonye ijuri ugatsindwa bihano abacamanza abanyamategeko nabonye babiyongera ntago babigabanye akenshi uraguma kubyo waruriho cyangwa se birize no kuba byakongerwa akani nabonyemo wenda gasa naho twakongeraho kubitandukanye n'ibyo ndesho twa twagarutseho hari umunyamategeko wa UEFA cyagiye bafatira City bihano byo kumara imyaka bijya kina Ligue des Champions wavuze ko kiriya gihe we ubwe atumva neza ukuntu City tahanwa. Yeah, simbyumva.
ati kuba bigarutse bigakorwa na Premier League bo bafite information ni nyinshi kuturusha kuturenza ati ku buryo ntabona ko City zapfa kurenga ibi bintu habo kuba bayi proteja mu rwego rwo proteja brand yabo cyangwa se product yabo ya Premier League ku buryo bakwirinda ko biba skandali nkuko byagiye bibaho mu Butaliyani ibyo nabyo nibyo kwibaza kuko rabyibuka ko ni bibate basi bahora banaho bavuga nwangu mu gihe City yabibaye guilty nabo bazamukiraho bati Premier League nubundi ntage kurikiza amategeko cyangwa bimeze gukurikana gukira ariko ko buri gihe Tebas ukabonye chance abayibaza ati sinumva kuno ziza Paris Saint-Germain za Manchester City na za Chelsea zifunction ntago mbyumva ubwo rero n'ugutegereza tukareba sinzi niba hari kindi cyakirimo gusa uyu mugabo wa Sky nabonye arawazanye information uri amunyamakuru avuga ko ngo amakipe ya members ba top 6 mu Bwongereza bakwifuza ko City hanwa cyane ngo kugira ngo bibere nabandi urugero reka dutegereze turebe dutegereze turebe niba City izahanwa izahamwa n'icyaha niba izahanwa birebire na efezindi zabaho kuko nko guhera kuri Guardiola wavuga ko mugiye byagaragara akakorana n'abantu badakurikiza amategeko umunsi ukurikiyeho ntazaba kiri umutoza wa Manchester City. Ya reka turebe wa mugani kuko kuko ni inkuru igenda buri munsi ubona ko hari ibindi bigenda byiyongera kuri iki kintu cyo muri Manchester City n'ubucamanza niba banatekereje yuko bashyiraho umucamanza wo kubaburanira kuri iyi gahunda nabyubwo abantu bazagenda babigarukaho muri rusange gusa ntago bizaburuza we ko buri gihe azagenda bigarukaho babimubaza ndavuga kuri Pep Guardiola mu biganiro n'abanyamakuru azagenda nakora muri no minsi ku ruhande rwa ikipe ya Manchester City tukiri muri uwo mujyi wa Manchester abanyakatari igihugu cya Qatar birumvikana cyobowe na Emir di Qatar baramona ikipe nka Manchester United nk'ahantu bakongera gushora imari nyuma ikipe ya Paris Saint-Germain David Ibidi yabo projet yabo ni projet mu byukuri ifatika abantu wa family grazer bakwakira kuko family grazers barifuza byibuza miliyari 3 z'amapound kwabo yifuza kugura ikipe ya Manchester United mbere na mbere ku isoko yeso sigishya kuva mwaka ushize sigishya ubanza barambiwe amabara y'icyatsi no muhondo ni ibara rya anti-glazer ryakrewe kera cyane ntago bigeze babishuti yabari abafana hariya igihe kibaye kinini benshi baranemeza ngo hataza kuba muri gihe cya 2007 iyo bataza kuba Alex Ferguson wafashe gutya akabaturisha gatoya ntibaba banyuwe uko bumvira guriya musaza ariko bamwe ababirebe babikurikirana bagasanga aba bagabo wabashinja ibintu bijyanye wenda no kuba nyine nabashoramari nk'abandi ibi by'umupira niyo bisobanukiwe cyane singombwa ko businessman namenye ibyo yashoyemo imari cyane niyo mpamvu abatekinisi baba hari kuri we ni profi wenda icyo nicyo wapfa n'abantu kuko baba bari passionné ariko wareba ibyo bateretsemo bateretsemo amafaranga menshi pe ahubwo nuko ayo amafaranga ntekereza ko yagiye ajya nko mu maboko adakwiye kubacamo bibaho kuba warashoye cyane ariko ibyo washoye na ntibitanga umusaruro icyo gihe we n'umuntu yagushinja akavuga ati ntacyo wakoze aha ariko umugabo ntiwamushinja ko atashoye amafaranga ibyo bigaragazwa n'urutonde ntekereza ko abantu miliyari saga bamaze guterekamo bararusha na benshi kandi bafite 6 ubu ngubu ngizi ku by'inshuro nk'eshatu barusha United kuva Ferguson yagenda so ariko ikigezweho nyine ni nabakatari barimo kubitekereza sibo bonyine hari Lactrif Lactrif rero uvuka hariya umufana nawe numwe mu bavugwaga Glazer family nyuma yo gukora sondage ikizabo barifuza amafaranga ariko bakifuza ko uwo banagurisha ino equipe bigomba kurangira anashyizemo condition yo kongera kuvugurura facilities ziri hariya zose
kuri bo barabara bagasanga babonamo miliyari 6 z'amapound ariko bakanavuga kuje kuyigura garantsa miliyari 2 zirengaho zo kubaka facility modern facilities igezweho no kuvuga ngo harimo stade harimo n'ibindi by'imyitozo byende byose bikikije aho hareje hazimo na deba zinavuga zitese bashobora kuba bavuye Old Trafford bakaba bakinera nk'ahandi ku buryo wenda hari abahakora nk'uko Real nayo yafashe nka sezo yose iri bukikirira ruhande rwa Bernabeu abenshi bataya n'amateka yuzuye hano ntabwo wapfa ku kugenda uyakuraho gutyo dukeneye guha makuri stade yacu ariko mukagenda mu ivugurura buhoro buhoro so ubu bita rero urumva Bintamim uyu nguyu ni Emir wa Katari ni numufana nawe akadasohoka wa Manchester United akaba nyuma ya successful World Cup cyangwa igikombe cyagenze neza Katari yakoze bakumva ko projet za football nabo bazibonamo ubundi nubundi za Qatar zisanzwe zifite PSG hariya ariko wanareba n'itegeko rya UEFA rivuga yuko nta muntu umwe ushobora kugira ekipe ebigiri zahurira mu irushanwa rimwe iryo n'itegeko ariko bakavuga ko ashobora kubijya inyuma gaca n'umuri muri zindi investment groups zitandukanye ibyo n'uburenganzira bwa groupe ziba zitandukanye ushobora kuva hamwe ariko zidakora bimwe bo bakanavuga yuko ngo BD yabo bashobora gukora ntago yasubirayo bwa kabiri aho ibyo batanga byabihagije miliyari 6 cyangwa 5 bumva bazitanga kandi ibindi bikurikira byo ni ibisanzwe n'inshingano z'uwabaje kugura ekipe iyi ni ikipe nini y'abafana benshi ku isi yivugira yicuruza ikitwa ubucuruzi cyo uza ntago hakiveba na gatoya so ni bivugwa ni bibyutse mu masanka 15-16 ashize bivugwa cyane katureba uko bigenda kose bambira havuzwe havuze za Dubai investments zaravuzwe havugwamo abanyamerika umwe na bamwe ariko nubundi bagurije ekipe ya Chelsea nibo barimo kwakira amabidi bidi rero bavuze ko mu mpera z'ukwezi kwa kabiri batangira kuzakira ku buryo bigenda nko mu mpera z'ukwezi kwa gatatu bamaze kumenya neza ushobora kuba yakwegukana na ekipe so nibyo bya pending agaho ngaho mu rusange ya reka turebe nabyo so BD yabo baraza kuyemera proje yabo baza kuzana muri iyi ekipe Altani family muri 2011 yashatse kugura United ibwira Glazer family tubahe miliyari imwe 1 billion muri 2011 barabangira banga kuyigura kuyirekura ikindi kinarimo mu bahungu ba Glazer hariya uziko sata kibaho nabo ntago barimo kubivugaho rumwe kuko harimo nabatangiye gutekereza ibindi bavuga bati nyuma y'imyaka myinshi cyane nubwo tubonye byibuze turi kumwe n'umutoza tukabona hari cyavamo mu kibuga ese birashoboka ko twakomeza tukamushyigikira ko tubaka kwisubiraho kuvuga hari umwe mu bavukana hamwe watanze icyo gitekerezo abandi batoya twamaze ku hiring amafarms reka turekure ekipe imyaka dukoranye nayo niyo dutekereza izindi investment muri rusange ariko wati nyamara ikipe yacuruze cyane ko mu kibuga itangiye kugira aho kwivuga gusa nyine ariko ngo ijwi rye riburizwamo kuko niyo bagiye muri biriya nubwo hari umukuru ariko biba ngombwa ko bavota nk'umuryango ariko se niye message tubona niba koko abakatari bari interested na United icyo twakoramo ni nisomo abakatari bagura PSG hejuru ku investisa muri football ariko twagiye tubona ko ambitions zabo ntabwo ziri financière gusa ahubwo harimo na ambitions ziri sportive yani kuyobora uburayi mu mpira w'amaguru ziko Paris Saint-Germain ntiyigeze yihisha mu gitekerezo cyo gutwara Champions League ariko byagiye bigora ese ukaba wakibaza eski Champions League sinfo aguze Manchester United tension ekipe ya tradition eske wo no ibyo babigeraho mu buryo wenda bwakwihuta ikindi wakwibaza kuba Qatari eske baramutse baguze Manchester United niki cyaba kibagonze cyane hariya i Paris deja uravuga ko biravuga ko umujyi wa Paris uyobowe na Hidalgo, Madame Hidalgo
uko babimye kugura Parc des Princes harimo tuntu tutugegere na hari tutarimo kwisanzura neza kubakatari amateur de football hari ya mu Faransa tuntu tutangiye kubagonga gonga ese bazifata zombi tegeko avuga ese none haramutse agiye mu Qatar agiye muri United uzi neza ko harimo abakinyi benshi bamuvugwaho ko ari abantu yagiye agura harabo yakwimukana pa mar de question kwipoza ariko abakatari na amiri wabo nkeka ko abafana benshi benshi ba Manchester United kubyo nagiye nsoma ubona ko bakwishimira kubona abo ba investisseur babarabu kuko ahari wende batanga namafaranga menshi kuko aho bayifite nabo baratanze akaboko kuko buryo bataragize icyo bakora muri PSG abantu babibazaho kuva baza bakoze investment nabikomeye après tu saba Qatari inyuma yuko ikipe ya Newcastle United iguzwe n'aba Saudiya abakatari bakaza muri United twatugiye kubona imbaraga peut-être zabara muri football zigiye kugunganira hariya pamoja nivyo bihano ese bihano bya City bikomeje maybe wenda bari abarabu wa City ba Imarati bashobora gucika intege wenda nabo bakavamo bakaba bayitanga après tunyega ku muri amezi atatu umva voir beaucoup de choses ariko kuri ngiye numva ko abakatari batangiye kugaragaza intere mu mpira w'amaguru cyane nyuma y'igikombe cy'isi babonye ko football yes ni choix dire nanye ko football ni choix dire gusa nge mbona no kuri uno muryango wabongereza w'abanyamerika ufite Manchester ntabwo Manchester yabaye successful mu gihe cyabo kuri côté sportif ntekereza ko nacyo kintu n'abafana babashinja ariko kukijyanye no gushora franchement ntabwo simbona wabo wabatera amabuye ibigeze bifata pe ufite Premier League zigera kuri zinga 8 barimo na Champions League ura ntago babaye successful Manchester United sibyo birahagije ruka Premier League ryari batubare era giye bafatiye no kugeza wenda sofa yego bamaze iyo myaka mu myaka ya mbere batwaye ibikombe ariko washize imyaka ubusu wa 10 se nta gikombe kinini Manchester United itwara ntago Manchester twaye muri Europa twaye mu FA ngira ngo yatwaye mu na League Cup niba ari byose wakwibaza kuki abafana buri gihe baza kubamagana kuri stade hakabamo n'ikindi bo baracuruza bakunguka bakagira amafaranga bakura muri ekipe bakayajyana nta bacuruza byensira ariko kuri bano barabo nahise ngo muri Paris Saint-Germain buri abarunguka ubona buri abakatari buri ari kintu bunguka muri Paris Saint-Germain kandi bahora barwana na fe kandi bahora bashora wana financial fair play amugamana nsi bahora ku mutwe nge mbona ikintu kirimo gikomeye nuko bahaza undi muntu ushobora kugira plan ishobora kuba yafasha ikipe kuba successful nanone ku kibuga igakomeza iri successful bakabona ikipe ikomeza ihangana kuko nk'ubu muri imyaka byasaga nkaho Manchester United yari yakiriye ko City irusha byatangiye ari abaturanyi babavuza nduru abangaba baraje no kuvuza induru birarangiye ariko siko bikimeze ntago Manchester City kiri ku rwego rwa Manchester United muri no myaka nk'icumi iheruka mwatwayemo Premier League esheshatu undi nta Premier League afitemo ibyo ntago ushobora gushimisha umufana arashaka kubona ikipe y'itsinda bake barashaka kubona ikipe ikomeza ihangana ku mugabane w'i Burayi nge mbona naza ahantu byapfiriye kuri côté sportif nahoze mbona mukanya report ya CIS yerekana amafaranga amakipe atanze muri no myaka 5 iheruka mu kugura abakinnyi kereka Chelsea uyu mwaka ikoze ubusazi iciye kuri Manchester United ni ya kabiri Arsenal iri ku mwanya wa gatatu Manchester United niyo yari ya mbere Chelsea iciyo kubera ko ubu byibyo bakoze ino season na mateka ni ibindi urumva ariko se kuri Manchester United wenda uyu mwaka sava bitangiye kugaragara iri kuri finale ya League Cup iri muri kimwe cya kane cya FA Cup Premier League umufana wa Manchester United arakubwira ati mbaye nagarutse muri Champions League sava mwaka utanda abona ko bishobora kuba byabara iri muri Europa League ishobora kuba yihatanira
biracyashoboka ko ishobora gutwara ibikombe uyu mwaka. Wenda n'umwaka utabanza ibyo David yatubwiraga ati bamwe no mu muryango tangiye ko atari ko twabonye umuntu noneho na Côté Sportif ishobora kugenda neza induruzi katugabanyukaho kandi nibo basanzwe banunguka n'amafaranga barayatwara twabigumyemo ndatireka tubyihorere tujye mu gushora amafaranga mu bindi ariko mbona ndiho hantu ubundi Manchester United yasaga nko bikenewe ku guhinduka ariko ni ekipe buri se zitanga amafaranga menshi ku isoko ry'igura n'igurishwa ry'abakinnyi. Okay, reka training bits ni igiciro bashyizeho muri rusange bwo banyiri ekipe ni ba bona kibereye bazayigurisha aba bagabo muri Qatar tukabona iryo hangana wa mugani ry'abanya Qatar n'abanya Saudi Arabia muri championat nkingi y'igihugu cy'ubwongereza n'imiryango nayo ikomeye cyane hariya muri ya kigobe cy'abarabu bakaba bagira ama ekipe rero bakaba baza kugira gute guhangana muri rusange muri championat y'igihugu cy'ubwongereza. MK1 Popat Agency nabo turi kumwe ni abaranga bibanza amazu amazu yo gukoreramo amazu yo guturamo za appartement n'ibindi bo bakore hano mu Rwanda ndetse no muri leta zo zumwe za America hirya no hino bakaba rero ari abaranga biza cyane ukeneye iyo nzu ukeneye iyo appartement yo guturamo ukeneye kibanza cyo gukoreramo cyo kubakamo ikorana rero na MK1 Popat Agency bahamagare kuri 0788814464 birumvikana ndetse no muri leta zumwe za America barahari nakamenyeso guteranya rimwe 632 3273 2727 ni nimero yabo nabo wabahamagara n'abaranga biza cyane rero cha gukorana nabo ntakabuza wakorana nabo rero kuko no kumbaga nkoranyambaga barahari MK1 Popari Agency niko bitwa turi kugana na Jirdia Pepa n'uruganda rukora pampers z'abana zitwa Baby Steps uruganda narwo rukorera abanyarwanda pampa nzabana cyane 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 umwana wese wifuza kuyambara umubyeyi wakufuza ku mwana we yambara pampa imuha amahoro yakorana na Baby Steps ni kuko ziri pampa ziboneka hirya no hino mu gihugu bahamagaye naho kuri 0784437271 cyangwa 0784437371 ukeneye kubandikira kuri WhatsApp mukaba mwabonana cyangwa mukaba wababwira aho uherereye rero kugira ngo bagufashe muri rusange bakugezeho izi pampers z'abana zitwa Baby Steps. Ubwo rero bya Manchester United ni igurwa ryayo nuko nguko bwo Liverpool yo bigaragara ko nta n'umuntu unyenteresaho bonako sinzi niba binagendana na resulta so far ekipe ya Liverpool irimo irabona ubona ko nta muntu uri muri interesaho ku isoko twumve amakuru y'abashobora kuba banayigura byose urumva ko kubakunza ikipe ya Liverpool binagendana cyane wenda na resulta ino ekipe irimo irajyaho harugura mwumva rukasa ari umuntu urumva ukeneye kugura ikipe ya Liverpool nabandika abajyanze ikunze barahari wenda ntabwo harabo nimeruka barimo batanga muri za 4 billion nigice Gordon nicyo ubu niko kaza ari gukora gushaka abantu baraza kuza gutanga amafaranga menshi ariko biri kose Liverpool ntaga ari ekipe ya buri umuntu yigora ntabwo bishoboka ko ya buri umuntu yigora ahubwo wenda nabo nukureba ngo irajya mu biganza byande aho bitandukanye naba Glazer family irashaka umuntu ugura bakagenda ariko Fenway Sport Group iracyana avuga ngo inabonye uwaza bakagira share akinvestisamo akaba umuko owner bwo nawe cyangwa se akagira shares muri ikipe ya Liverpool bashobora kuba bakorana naho niho mbona bitandukanye n'ikipe ya Manchester United ariko ntabwo Liverpool wambwira ngira buri umuntu yigura ntabwo bishoboka ntabwo ya buri umuntu yigura oya kwigura kubura byo birakoshye biragoye no kubona nyine bita byandika nkuko ekipe ya Manchester United iba byandikwaho iyo Manchester United iza no kumanuka mu kibuga kuri uyu munsi bakina n'ikipe ya Leeds United no mukino wa Premier League kuri uyu mugoroba aho rero Manchester United iza kuba yakira ekipe ya Leeds ku isaha y'isayine sayine z'ijoro United rero iza gukina na Leeds si Leeds ntago yirukanye umutoza ejo bundi muri resulta zitari nziza babonye umutoza mushya Cheikh tujya tubibona twayibonye no kuri Shandaish Everton imbi bibonye umutoza ari kintu hindutse attention noyo wabo mukino wa
wapiyeje cyangwa umutego kuri Erik ten Hag nubwo ari mu rugo oti aho amazi imisi itwara neza biba byiza ko iyo changement d'entraîneur yinjirana n'umukino wabereye mu rugo kushuko mwabikora en déplacement kuko muri football tuzi ko mu rugo hari ikindi kintu cyiyongera ufite niyo adrenaline ku mukinyi bayazamutse kubera umutoza mushya kugira ngo amwimpressione ariko no kurundi ruhande buriya niyo adrenaline hari giba pousser par le 12e joueur witwa umufana ikindi nuko nanone tuzi neza ku kibuga cyabo Alan Lodge ifuje bari nyinshi ni kibuga rimwe na nime kigora kuko aya ma equipe biri buriya afite afitanye amateka yo guhangana samuhawe hari nuko nagiherekanya abakinyi bakomeye notamment ba King Eric Cantona Rio Ferdinand ba Alan Smith yeah ariko no hahangana deja nibibuga byabo bisepare musi birometeri jana niba ntibeshye bivuze ngo match yabo Alan Road yabifiti yabiri prise electrique kuri Leeds kurusha ko bajya OT kuko turi kuvuga OT muri iyi mise c'est déjà victoire 13 muri competition zose ntago barimo batsindwa OT donc harimo akazi kanini kuri Leeds United nanone ntago wareka kuvuga ko atarimo akazi kuri Manchester United ese Erik ten Hag ari bwari nye equipe rabize neza ko hari umukinyi watangiye ibihano we kandi mwiza unambugize uruhare cyane muri izi victoire ndavuga Casemiro umunya Brazil eske turaza kureba noneho atangiye projet yagiye gukora noneho San Casemiro ninduri bukine hari ari umukinyi yazanye Marcel Sabitzer hara hari McTominay ara hari Fred McTominay nawe McTominay ari Brest merci après tout urumva ko hari changement runaka ari umupete nabonye peut-être atango ngo afite ikizere nabonye ufite instire un peu Pogba ngiraburo kina hagati ariko quand même iri ya revoir ibindi bindi bisaba United ifite umukinyi mwiza w'ukwezi Rashford ifite défense itangiye kugira une certaine mayonnaise ifata hagati ya Varane ndetse na Martinez bon ndimo ndabona peut-être United igomba byanga bikunda gufata ayo manota kugira ngo yegere hariya hejuru igume kuri position yo kuhatana kuri Champions League mais Premier League hayitabirike nkuko abaswahili babivuga ariko je vois Manchester un peu favori ku kibuga cyawo ya nubundi niho ko bamaze iminsi bitwara ariko nkuko wari ubivuze absence ya Casemiro na absence ikomeye twarayibonye rimwe na rimwe mu mikino imwe n'imwe David kuri uyu mugabo Erik ten Hag kubura irema nkingi Manchester ifite Casemiro na Manchester ifite Casemiro Lucas ni Manchester imeze kiwo ni Manchester imeze bimeze gute ku ruhande rumwe imufite itanamufite imufite ni nziza cyane bonne question kuko Casemiro na statistiques zirabyerekana ko Manchester itsinda imikino myinshi mufite kuruta wenda itamufite ariko ku mukino wa nimugoroba wenda ubwawo Manchester ni byiza ko bigira chance ubundi gukina n'ikipe kabiri gakurikiranye biragoye cyane ikipe kabiri gakurikiranye biragoye ni byiza ko byibuze match ya mbere igiye kubera hani wabo kuko ni Leeds itarimo kwitwara neza mu minsi ya vuba ni Leeds pingana na Manchester United ni wa mukino wari kuba wabaye igihe mwamikaza atanga yego yes nibwo wari kuba uribuka ko bavuze bati ntago twabona abapolisi ntago Manchester ari Londres imikino y'i Londres niyo yari yasubitswe ariko baravuze kubera igikorwa gihari mu Bwongereza ntago twabona abapolisi bo kohereza i Manchester kurinda umutekano umukino ufite icyo sobanuye hagati y'amakipe kivuze ku makipe yombi so ni byiza ko wenda bagiye guhura nabo match kuko barakina ku wa gatatu bakene no ku cyumweru n'ikipe ya Leeds United ni byiza ko umukino ubanza ubereye mu rugo Casemiro haciye mu minsi batamufite Manchester nanone ntago yagakwiye guhangayika cyane tugiye kureba current form kuvuga ngo kuko Casemiro adahari wenda ngo tuze kubigiraho talking points ntago ari Arsenal bagiye guhura nayo ntabwo ari Manchester City uko biri kose abandi bakinyi bari bashobora kuba barivariza
n'ikipe ya Leeds still Manchester United nge ndayibona nk'iri favori mu rugo uyu munsi kuza kuba yatsinda uyu mukino wenda match yo ku cyumweru nishobora kuba yakomera kurushaho ariko icya kabiri kindi kirimo nuko ni imikino myinshi Manchester ndumva ari nk'ikimwe cya gatatu kina kabiri mu cyumweru kandi niko biri buze kuza kuba n'ubundi still bikomeza barakina uyu munsi bakina iteki 12 kwa kane w'icyumweru gitaba bazakira ikipe ya Barcelone urumva ku cyumweru basure bakira ikipe ya Leicester City kwa kane cyumweru gitaba zasura Barcelone muri Europa League bazaba ari muri Europa League basuye Barcelone bahite bagaruka bakina ikipe ya Leicester City bahite bakira ikipe ya Barcelone bahite bakomeza bakina finali ya League Cup tariki 26 bazabura n'ikipe ya Newcastle urumva ko ni imikino myinshi yegeranye ntabwo ari mu gihe kinini none ahangaha ntabwo wavuga ko bishobora rero ku ruhande rwa Erik ten Hag kuba harimo amahirima amwe n'amwe ashobora kuba yatakaza izaba imvune zaba suspension ubwo abandi bahari nyine bagomba kwikamata bagakora akazi ariko muri rusange ndabona Manchester United iri favori kabisa kuri uyu mugoroba uti kuba batsinda ikipe ya Leeds ntabwo iyo bari ku kibuga cya Leeds twari kuba turi kuvuga ibindi munigengesera ariko ahangaha mu rugo United iri favori cyane kuko amaze kuhagira fortress cyane ndavuga kuri Erik ten Hag kandi twaranabibonye wenda nuko wamugani byamugoye ku mukino wa Arsenal nabandi bahari ba Fred nabandi batandukanye bari capable yuko bakina umukino nk'uyu nguyu wa Leeds kuba bavuga ngo giye cyose arahari yadahari kuri Manchester United ese iraza kurenza kuri ako gahigo nubundi yari yashyizeho imikino 13 ariko navuze ko waje ikibazo cyiza attention profile zisigaye muri Manchester United par rapport a Casemiro profile zitandukanye kuri ya post profile zitandukanye kubari available ndavuga uyu Marcel Sabitzer kongera na Fred niho bahari ni profile zitandukanye kuri ra mwanya akoze cyo adahari wa mugani azakinewe mu kino yose niki burya profile idahuye ni isanzwe ikina bisaba iya post rega fosse mu sentinelle ari ya bisaba discipline tactique kubera ko adversaire buriya kina mu mugongo wawe entre les lignes wowe urwana no kugira ngo adversaire wawe atajya entre les lignes yawe n'aba defenseur central bisaba position no bisaba discipline image ya Manchester na Casemiro image ya Manchester sans Casemiro yawe n'amakipe biratandukanye aho bibera bibikurushye kubura Casemiro na Scott McTominay iriya mwaye kuri match ya Leeds par rapport adversaire do bricoler bikaba byashoboka ariko nkuko jari ki yavuga par rapport ni grande equipe twabonye ni difference kuri Arsenal agiye kujya muri ntuze hano ushobora gusaba image zitandukanye ushobora gusaba Fred akasutama Marcel Subitzer agakura role ya Fred noneho abandi bakaguma kuko liga ngo turavuga Casemiro ariko ni Casemiro na Eriksen hari ndi projet bose badahari hari ndi projet Erik ten Hag yatangiye kuzana muri Manchester par rapport iri ya post ya sentinelle niwe mwarebonye ni match ya ntagayingi ushize wanza ari yabanjije ushize projet Victor Lindelof gukina hari ahantu nanye nangiye kukubwira nti why not atafata umu central defender yarabitangiye akamushyiramo nanone yaramusimbuye ajyamo hariya ni projet yatangiye gutekereza kuko burya en entraîneur buriya iyo bigeze muri periode nkingi deja na mercato yarafunze cyangwa se na mbere ya mercato embon entraîneur agomba kubanza gushaka ibisubizo an interne hagati pourquoi pas iri jiro tushaka kubona iyo projet noneho itangiye gushimangirwa njye personnellement oriye kwashyira un profil box to box nga Fred na Sabitzer je préfère kwashyira umu défenseur central watangiye kuzana muri yo projet mu myitozo mu biki dushobora kubona Victor Lindelof ari hari on sait jamais ni United ku mugoroba rero kuri DSTV abantu baraza gukurikira uyu mukino iza kuba yakiramo ikipe ya Leeds United hari ya Old Trafford badafite na Martial nawe ukomeje kurangwa nibazo by'imvune bya hato na hato Martial wavuga ko wabona ko loho niveau ya Manchester mbona physiquement ntabwo ari ntabwo bijyanye niko navuga
tekereza ko yamurekura kigenera Saint Style Eric Bay burya mukinyi ashora kuba afite tala tala ni kimwe ariko tala burya kenshi na kenshi yubakirwa kuri condition physique ashora ko condition physique yibisabwa kuri real level ashora kuba atari rwo rwego rwe ni kimenye imenye kina match zinga ni match imwe mw'icumi ni kintu hari ubona ko ya ashobora kuba na Ten Hag yagiye mubarisha nabi n'abandi batoza bagiye baza uramwibuka akinjira hari ya match ye ya mbere contre Liverpool oti abantu bose bavuga ati ngiyitariraje touche ya mbere igitego ariko physiquement ubona ko peut-être tari kuri urwo rwego kuko twabonye ko yari muzima hari cyo yatanga ariko physiquement ubona ko Martial ubona tari kuri level yo gukina kuri Real ya Premier League. Yeah, nawo hari rero nubona amazi n'igihe kinini cyane nta nuhari kuri uyu musore w'umufaransa ubona ku mubiri nkuko she yabivuga bigoye kugira ngo hatane kuri iyo kipe ya Manchester United. Ni DStv rero umukino wa Premier League nkwingi n'indi mikino itandukanye ya Premier League ko bakunda Premier League bari w'amakuru menshi cyane ibiganiro by'abagabo babaranyuze muri Premier League kuko baguha amakuru byose nuko bafasha umwanya bakurikira DStv. Irahari rero kuboneka hirya no hino mu byukuri cyane cyane wenda no aho wagana n'icyicaro cyayo hari ya DStv Rwanda kuri tele disco gishusho bakaba wabona DStv mu rugo ukaba waba umeze neza cyane ni sayine niho ino mukino za gutangira live rero hari ya kuri DStv ndetse nano kuri BNBFM umwezi akaba ari umukino muza gukurikirana muri rusange turaza kuza tugere tuganire ku bindi byo mu Rwanda ariko mu Rwanda hari harimo haravugwamo kindi ni tombora y'igikombe cy'amahoro ya Tour Preliminaire igikombe cy'amahoro nayo yari yatangiye ku isaha ya 5 yari iteganyijwe ku isaha ya 5 ku cicaro cy'icyaramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ntago yari yabitangaza muri rusange ariko umwe muri bagenzi bacu dubwira mu byukuri uko tombora yabirangiye ya Tour Preliminaire ubona ko itarimo ama equipe y'ibigugu birumvikana iratangirana n'ama equipe cyane cyane amakipe yo mu cyiciro cya kabiri na make yo mu cyiciro cya mbere baza kuba bakina Tour Preliminaire kuva ku tariki ya 14 kugeza ku tariki ya 15 ubwo ni umunsi umwe bakina Gorilla ni ekipe ya Sunrise Tour ya mbere The Winners FC kiri ekipe ya Etincelles La Jeunesse ya Gicumbi Rutsiro na Muhanga Gasabo United na Musanze Nyanza FC ndetse na Bugesera Impesa ni Intare Etoile de l'Est na Marine Impesa irimo Impesa yawe ndi ni Impesa Etoile de l'Est Marine Rwamagana Gasogi Ivoire Olympique na Magaju na Esperance FC ikina ni ekipe ya Espoir biragaragara ko ama ekipe menshi mu cyiciro cy'ambere bitewe n'uburyo yitwaye muri mu bikombe biheruka ni nabyo jirige kudutangariza mu cyumweru gishize batari ngombwa ko bakina turi ya mbere aba ni sawa nubundi se nahanditse ko bigenda bikorwa ni sawa nuko ngo ko rero turi ya mbere none yiganjemo ama ekipe ari muri cyiciro cya kabiri cyane ehe nayo mu cyiciro cya kabiri ndetse n'ama ekipe makiyo mu cyiciro cyane harimo Shoke ya Rwamagana na Gasogi no mukino ukomeye ndetse na Gorilla na Sunrise Rwamagana na Gasogi ingoma ariko ngari wenda turaza kubisobanura ni bakena kuri terenetere ese kugira ngo ni terenetere Rutsiro na Muhanga byo ntibari guhangana Muhanga yifuza kuza mu cyiciro cya mbere iyihe Rutsiro na Muhanga hano se ni terenetere cyangwa utombaye imbere nyine niwe wakira sinzi La Jeunesse Gicumbi na makipe abiri yo mu cyiciro cya kabiri ngoko rero uko tombora ya turu ya mbere ubwo tukazata twinjira cyumweru gitaha ni kuwa kabiri cyumweru gitaha ndetse no kuwa gatatu Etoile de l'Est na Marine okay ya Etoile de l'Est na Marine nabona uko ngoko rero bihagaze ni igikombe cy'amahoro kaba rero ruko tombora igenze ubwo abandi bazagenda binjiramo muri turu ya kabiri igikombe cy'amahoro Aizdo Kigali bwo ntayirimo yabatageti kubandi. Lyon Sport, Kiyovu Sport, APR FC nayo wenda ariko kikome cha Mauro Cher cyabatageti kubandi kuko gitanga itike gusohoka mu cyokere igihugu. Akivuna rero bakwiye guhangana kuri icyo kikombe bakumbuye gusohoka.
kuki champion utayihanganiraho eh nabyo birashoboka imibare iracyari iracyafatika iracyakinika mu mibare kubuze champion wenda wajya mu cyamahoro ya ubuze champion wajya mu cyamahoro nibyo ngibyo rero Gorilla izakina ni equipe ya Sunrise kandi tunizere ko uyu mwaka baraza kutubonera ibikombe sinanubu kusezigeza anga abataratu iha ishashe ibikombe trophy eko zizaba zisa kuko bari batubwiye ko bazabaho numba bari babibwiye televiziyo y'u Rwanda nyamahanga mukuru ko hazabaho kudesigninga igikombe cy'igihugu n'igikombe cya champion bigatanukana kubyo bijya bihoraho none bikajya bihoraho atari kwa kundi umwa twa iki umwaka kidasa n'iki bushize nabonye umwaka ushize muri Ethiopia baratanze iryo soko igikombe cy'igihugu n'igikombe cya champion kuko uri igikombe cya champions league ukahita ukimenya kare igikombe cy'isi ukahita ukimenya kare igikombe cya champion aha ukahita ukimenya atari ibingibi byo mu Rwanda ushusanga isi Kigali ifite ibikombe nka bitatu biheruka nta na kimwe gisa n'ikindi kuburyo biba binagoye kuvuga ngo iki gikombe ni iki ngiki bikanagendana n'igikombe cya Super Cup nacyo Ferguson yavuze ko bagiye kubikora nabo bikaba smart bakagira ibikombe bisa bihoraho byiza cyane ubwo nabyo rero ubwo nizere ko babyibuka iryo soko bararitanga kuri ibyo bikombe bizajya bihora bisa igikombe cy'igihugu kuko undi nkatombaraga kwiye kubitangira AS Kigali anyway ntago iri bukizane kuko nubundi ntikizongera gutangwa ariko igikombe gicyari giteretse aho ngaho bigakomereza aho ngaho ikindi wenda buri cyane kwiye kuba cyane gakozweho no kuvuga ngo hano ni imikino ibiri ine itandatu umunani icumi cumi n'umwe ngo azaruka amakipe cumi na rimwe ubwo aziyongera ahandi arindwi atari muri tombora aho amakipe cumi n'umunani cyangwa n'atandatu yari asigaye iyo bibana byiza ko niyo tombora ihita ikorwa izarokoka ha izahura niyi izarokoka ha izahura niyi n'ubundi niko byari biteganyijwe muri itombora gutanga yego n'inzira wenda mukanye umuntu yaza kubisobanuza neza kuko n'inzira ano ma ekipe mbonye ni wari ubitubaje tse inzira imeze ite n'inzira ya ma ekipe kuri turu ya kabiri yagenda gute muri rusange igikombe cy'amahoro cyoma gutangira ku tariki ya 14 numva ko bagigije imbereho icyumweru kimwe kizihuta kujya kinasoze imbere ya shampiyona kuko muragiye nacyo ni ikintu gikomeye cyane aho kugira ngo kisoze shampiyona aho gisoze mbere yuko shampiyona irangira kuko nibyo ubundi gikombe cy'igihugu cyagakwiye kuba gisozwa mbere yuko shampiyona kuko shampiyona ni igomba gusoza umwaka w'imikino n'amakipe atanu atari muri turi ya mbere APR Rayon Polisi Mukura na Kiyovu kuko AS Kigali yikuyemo nibyo APR Rayon Polisi Mukura ugahita bazahita ba 16 eh bahita bakina kimwe cy'umunani ako nizere ko arabo harere turu byibuze ihe niko bayimeze ariko niko bayimeze harere turu ngo ya mu kimwe cy'umunani byibuze ko ina mikino yaba ari mike yes mikino yo yaba ari mike nibyo ngibyo rero mu gikombe cy'amahoro cyagifitwe n'ikipe ya AS Kigali nta yihari rero ubwo rero nayo biragaragara ko nacyo kintu cyo kuvuga ngo AS Kigali hari umwanya wo kwisubiraho Jean Luc bigaragara ko biri confirmed AS Kigali ntayo bantu bakibonye ntayo nta mwanya wo kwisubiraho turayibonye nyine nuko nta mwanya wo kwisubiraho ubwo nyine kuri AS Kigali biri confirmed kuko hari abantu benshi bavuga ati muyireke hari icyumweru cy'uko ishobora kuba yakwisubiraho agako rero biri official nubwo tombori ikozwe ntayirimo sofa AS Kigali ntayihari nibindi byo mu Rwanda mwanya mukanya turaza kubiganiraho muri rusange ndetse n'andi makuru atandukanye abantu baza kuvuga cyane cyane hariya ku mugabane w'Uburaya ariko nkubwire ko Dreams Computers Limited nabo ni iwabo wa computer ushaka computer ukoresha ku bigo bitandukanye n'amayonije atandukanye ya muri Dreams Computers Limited babagezeho za computer rero ni hariya mu mujyi neza ruguru gato ya parking ya Sheikh nawe mu nzu yitwa Tropical Plaza bakugezaho rero izo computer ku bwinshi n'ibindi bikoresho byose bigendanye n'ikoranabuhanga mu masegonda 20 saa saba zirabazuzuye muri studio zacu tugaruke dukomeze tuganire
yatse hamwe na mango kuko mango iboneka hirya no hino mu gihugu internet ya mango ya 4G sim card ina nubuntu kugira ngo uyikoreshe no kuba ufite iyo sim card ya mango kubahagarariye mango hirya no hino maduka cyane cyane ndo mu mujyi wa Kigali nabahagarariye mango hirya no hino mu gihugu cyangwa nahamagara 2550 niba koko ushaka gukoresha internet yihuta hano imbere mu gihugu ndetse nino hirya no hino mu gihugu ni mango rero 4G muri rusange 2550 ine nimero yabo wabahamagaraho ukeneye ibindi bisobanuro kuri mango urugero nka gigabyte 10 igeze ku mafaranga 5900 ukoresha mu minsi 30 kandi yose ari 4G truly 4G network ni 4G original yayindi yuzuye pana zazina bavuga ni 4G usanga hari ntiyuzuye neza iracagase rero ni mango 4G kumbuga nkoranyabaga niko bitwa mango 4G bandikire n'ibindi ushaka gusobanuza kugira ngo bagusobanurire nta kibazo na kimwe igihari muri mango 4G iyi gahunda yatsinda pe ukomeze rero yitekereze akanyenyeri 5 6 9 urwego ukomeze gukina muri gahunda yatsinda pe gahunda yatsinda pe urusha kujya I Dubai muri gahunda ya Sevenante ukomeza rero ugire gute ukore ukanda akanyenyeri muri tsinda pe utsindire ako kayawo nibyo bihembo bitandukanye muri iyi gahunda kuko ibihembo byo biracyari biracyisuka umunsi ku munsi Gorilla Games nawe urashaka kurya ku gafaranga urashaka gutsindira amafaranga nuko wateze neza kandi ugatega ku mikino ihari hirya no uyu munsi ni Manchester United Leeds saa 4 cyo tumaze kuganiraho mu kanya esura hande amahirwe hari kandi no muri FA Cup ari umukino wa Sunderland ni ikipe ya Fulham saa 3:45 no mukino wa FA Cup kwa makipe yari yanganyije mu gikombe cy'isi cy'amaclub hari umukino wa 1/2 kirangiza wa kabiri uza guhuza ikipe ya National Al Ahly cyangwa National Ahly nkuko banyirayo bayita National Ahly ikiyo ni ikipe ya Real Madrid no mukino nawo saa 3 abantu baza gukurikira no kuri DStv ikintu urahari kuri DStv mukino nk'uyu wa National Ahly na Real Madrid akaza kandi n'indi mikino ihari cyane cyane nko mu gihugu cy'u Faransa hari imikino ya Coupe de France hari Choc Classique hagati ya Marseille Vélodrome baza kwakira ikipe ya Paris Saint-Germain iyi mikino yose ni muri Gorilla Games mu Budage hari DFB Pokal umukino uza guhuza ikipe ya Bochum n'ikipe ya Borussia Dortmund iyi mikino yose abantu bayishakire muri Gorilla Games abantu baze gutsindira agafaranga kuko iyi mikino nk'ingiyi ibihari muri Gorilla Games bikorera uyu munsi yandikishe 8/78 urwego wiyandikishe muri Gorilla Games ku mafaranga ya 500 na bonus urayibona ni muri Gorilla Games rero birumvikana ko iyo mikino yose irahari muri Gorilla Games icyo gusaba no kuyitegaho rero umva ko uyu munsi ari agafaranga United ishobora gutsinda Leeds Real Madrid se imbere ya lahiri muri demi-finale y'igikombe cy'isi ari kintu za gukora nubwo ifite abakinnyi benshi badahari muri Coupe de France nuko ese Marseille yakwigaranzura Paris Saint-Germain yose ni imikino muri Gorilla Games imikino yose irahari cyo bigusaba nakindi no gutega no gushyira agafaranga tega rero mu buryo bworoshye koresha rero application za Gorilla Games klasiko uyu munsi wahande mahirwe uri muravuga umuntu afite akanyenyeri none ngo arigaranzura kandi afite akanyenyeri none ntago ari level imwe ariko zakomaze iminsi adutsinda amaze iminsi adutsinda bose nakina bwo birabirangiye Marseille ntago yabivamo ndayitsinda ariko Vélodrome bashitangiye kugenda ariko uribuka kera Marseille PSG yavugaga icyumwiru kigashira ariko ngubu urabona ko ni match itangiye kugenda igabanya ubukana hanze y'ikibuga ariko ku baturage babo iracyakomeye aya ni rivalite bafite umwihariko Marseille PSG bagiye gukina bitandukanye na Real Madrid na Barcelona
bitandukana n'izindi classique tubona Marseille PSG bagiye gukina ikipe yikoze déplacement ntago yana n'abafana bayo ya kubera ibibazo by'umutekano no kuvuga ngo umukinnyi witwa Payet uhetse Marseille aje barakinera i Paris Vélodrome wango Marquinhos ntago yagomba gutwara Résultat Parisien nta mfana Paris wambuka hariye ngo agende imavu mbivuze nuko rimwe na rimwe hari igihe bigabanya ingufu z'uwo mukinnyi ukoze déplacement kuko niyo baba ari ibihumbi bitatu biri muri stade muri 60 bya Marseille at least ijwi rya bitatu ushobora kuryumvira umukinnyi birakwiye ko icyo kintu baramutse babakundiye bafana cyazagaruka kuko attention aho huriganisme irimo igenda ba mu Faransa byo byari bikabije no mu bihe bishize uribuka ko ari na match zagenaga zihagarara match zagenaga zihagarara kubera abafana ikipe ya Paris Saint-Germain iri busure Marseille attention igiye gusura ikipe imaze iminsi iri mu bihe byiza nubwo yakomwe mu nkokora na OGC Nice yaba Yusuf Nyange ariko akaraga ikipe kazi gukina Marseille yaramaze iminsi byitwaramo neza ateri point ke yari maze kugira imikino 10 idatsindwa 9 ahubwo victoire ese ni Marseille none ugomba kureponda yego tudor kuko nanone match yabo surtout kuri le peuple Marseille utsinwa na Paris Saint-Germain bumva ko ari ikintu gikomeye cyane est-ce que PSG Christophe Galtier uri gusure arakora rotation deja ari obligé gukina Mbappé ni Neymar ariko nakeka ko le boss ari bumanuke nawo amazi misa muturuniraho cyane anamufasha kuko deja muri statistique za boss afite ibitego 10 na assist 10 this season bako kameme harimo ikintu kigaragara ko arimo abafasha ariko attention harimo fragilité mu ikipe ya Paris Saint-Germain muri défense kandi ubona ko Marseille hari ibintu ubona ko bitangiye gusomeka na Alexis Sanchez umeze neza cyaza kuba match nziza cyane Neymar ashobora kugaruka tugomba kuri mugoroba ashoko tukabona na duel y'aba Vitinha babiri Vitinha wa Paris Saint-Germain na Vitinha ari buge mu Vitinha urabone naramubonye wacu acyuko ntacyo yanyimpressioni so ino mikino rero nkingi yose iri muri Gorilla Games abantu kwitegaho suraha mahirwe Marseille mu rugo ko yakwitwara neza uraha mahirwe Paris Saint-Germain nk'ibisanzwe maze iminsi yigaranzura aba bakeba babo byose nibyo gutegereza abantu bajye muri Gorilla Games bayitegeho ube wabona n'amafaranga nta kibazo twarabitangiye kandi tuzabikomeza kugeza igihe rushanwa bwaryo rizatangira ku cyumweru gitaka utariki ya 19 ubwo Tour du Rwanda izaba igaruka ya 2023 ariko si uyu mikino ubundi kwitabera muri stade ibera mu mihanda itandukanye y'igihugu cyacu iyo mihanda ni yihe baca hehe abantu bakwitega iki muri iyo mihanda ni agasegima akino mihanda Yvonne iradukunda mugenzi wacu atugezaho bite ku mihanda ya Tour du Rwanda abantu bamenya ndetse n'icyo bamenya kuri ino mihanda na Tour du Rwanda muri rusange reka tumuhe umwanya abitubwireho tuze tugaruke dukomeze Impamvu ebyiri zikomeze tuma Tour du Rwanda ibirushanwa rikomeye muri Afrika n'abafana babuzuye ku mihanda ndetse n'imisozi abakinnyi bazamuka. Niyo mpamvu abahanzi bahimbye ikirango cyayo bavuga bati abantu ibihumbi ku misozi igihumbi. Tariki ya 21 Gashyantare nibwo hazakinwa etape ya gatatu. Ibyo byose bizaba bihari. Hazakoreshwa inzira izwiho kugira abafana benshi cyane. Igare rizanyura mu Ruhango, Muhanga, Shyorongi berekeza i Musanze. Aha hazwi kugira abafana benshi. Imisozi nayo izaba ari myinshi. Kuko muri iyo myinshi 6 muri yo izatangirwa amanota. Iyi ni etape ndende kurusha izindi muri Tour du Rwanda y'umwaka kuko ifite ibirometero 199 na metero 500. Mu by'ukuri aha niho isiganwa nyirizina rizatangirira. Izahaguruka mu mujyi wa Huye yerekeza mu mujyi wa Musanze. Ariko yanyuze mu mujyi wa Kigali ku giti cy'inyoni. Na etape kandi twavuga ko irimo ibice bitatu by'ingenzi. Igice cya mbere ni ukuva ihuye kugera Musambira muri Kamonyi.
aha ni Mirambi ntabwo hagoranye kubakinnyi mu gice nk'iki isiganwa rigitangira hazabera atake nyinshi abakinnyi bashaka kujya muri breakaway gusa kuko amakipe akomeye azaba yirinda ikosa irya ryo ryose azajya garura breakaway yose igiye irimo abakinnyi benshi cyangwa bakomeye kuko haba hari amahirwe ko abakinnyi bake batarenze batanu bashobora kugenda igice cya kabiri kiri mu karere ka Kamonyi kugera giti kinyoni aha harimo udusozi hashobora nanone kubera atake z'abakinnyi bashaka amanota y'imisozi ariko hashobora no kubera breakaway itwara isiganwa mu gice nk'iki bisaba kwitonda cyane ndetse amakipe agafasha abakinnyi bayo kuguma imbere muri peloton hari gihe hashobora kubaho atake y'abakinnyi bo mu makipe akomeye nk'atatu ibyo bishobora kubahesha amahirwe yo kwegukana etape kubera ko nta wabagaruye isiganwa rizarushaho gukomera rigeze Shyorongi aha ni gice cya gatatu cy'isiganwa abakinnyi bamwe bazatangira gutakara uyu musozi ufite kategori ya mbere aha hashobora kubera atake z'abakinnyi bakomeye batitaye ko urugendo rukiri rurerure uyu munsi nk'uyu uravuna cyane kuko usaba imbaraga z'umubiri izi kipe ndetse n'iz'ubwonko biba bigoye kumenya umukinnyi uri bukurikire iyo uva mu ikipe ntoya amakipe manini yusanga afite amakarita atandukanye ariyo mpamvu agora abandi igikundi kiyoboye isiganwa ishobora kuzacikamo hakagenda itsinda ry'abakinnyi bakeye bakomeye irindi rigasigara inyuma biba ari inzozi mbi iyo ikipe yanyu idafite umukinnyi imbere nta kinini umusozi uganaga ko ya Shyorongi uzahindura kuko udahanamye abakinnyi bazanyura kuri Nyirangarama bakomeze bagana Kivuruga ni haba hari breakaway ntoya yo mu ikipe zidakomeye izaba yasatiriwe cyangwa se yafashwe urugamba rwa Kivuruga ruzarukuka bakeya aha na hantu umukinnyi wabitse imbaraga ashobora gucika bake basigaranye akitwara mu murambi ukurikira nuko agatwara iyi etape yewe akaba yakambara n'umwambaro w'umuhondo gusa nanone abakinnyi bashobora kongera kwegerana nyuma ya Kivuruga iyi etape ikarangirira ku gasozi kinjira mu mujyi wa Musanze muri aka gasozi kanyuma ka kategori ya mbere abakinnyi bose bazaba bananiwe usigaranye imbaraga mubaba bari kumwe ashobora kubasiga umukinnyi wagiye ari umwe bashobora kumufata bakanamusiga uko biri kose abakinnyi bazagera i Musanze bategeranye urutonde ruzahinduka hari nabaje bashaka isiganwa basisanga bahawe inshingano zo gufasha abandi iyi etape irangirira i Musanze yanyuze Shyorongi yakunze guhira abanyarwanda muri 2014 Ndayisenga Valens yarahatsindiye 2015 Bosco arayitwara muri 2016 hari hatsinze Eyob Mekter kuva Tour du Rwanda yajya kuri kabiri n'igice kimwe insinzi ya Musanze imaze guca mu myanya y'intoki Manizabayo Eric inshuro ebyiri muri 2021 yabaye wa gatatu ku etape yatwawe na Valentin Felon umwaka ushize nabwo yabaye wa gatatu ku etape yatwawe na Alexandre Geniez nyuma y'iyi etape ndende y'iri siganwa abakinnyi bazarara i Musanze bitegura kujya i Karongi bukeye bwaho Musanze Karongi ni urugendo rwa kilometero 138 na metero 300 rurimo imisozi itatu ya kategori ya mbere ni etape twavuga ko iringaniye mu burebure ikagira imisozi ariko idakanganye cyane uyu munsi no guhumeka ho gatoya kuwambaye umwenda w'umuhondo n'abakinnyi bari imbere ku rutonde rusange amakipe abagomba gukora uko ashoboye kose akarinda abakinnyi bari imbere ku rutonde rusange no munsi kandi abakinnyi batakaye kuri etape ibanza bakora uko bashoboye bagashaka uko bakikamata ngo baze mu b'imbere aha umukinnyi wiyumvamo imbaraga ashobora kugerageza kujya muri breakaway amakipe ahagaze neza ku rutonde rusange nayo ashobora kohereza umukinnyi muri attaque kugira ngo yikureho umutwaro wo gukurura igikundi cyagiye imbere iyi etape izatangira yihuta abakinnyi barwanira kujya muri breakaway baba bashaka etape amanota y'imisozi ndetse n'abagiye guhagararira inyungu z'amakipe yabo gusa umusozi wa mbere uzaba uri muri Bigogwe
uyu ntabwo ushinze ndetse breakaway izaba iri kumwe kuva mu bigogwe no kumanuka bakagera ku ruganda rw'icyayi muri Pfunda bagakomeza berekeza muri Gishwati agasozi ka Gishwati gashobora kuzatakariraho bamwe mu bagize breakaway ni hasigara bake bizaba ari ingorane ni hasigara benshi bazaba bafite amahirwe byo gutwara itapi hazakurikiraho kumanukana none igice kinini kugeza batangiye kuzamuka agasozi kanyuma karutsiro aha hashobora kugena utwara isiganwa kuko uwasiga abandi muri breakaway yatwara iyi etape ndetse nuwafata icyemezo cyose akava mu gikundi yayitwara mu gihe breakaway yaba yafashwe impamvu nuko kuva rutsiro ukagera rubengera ndetse na karungi hose ari igice kimanuka muri make breakaway y'uyu munsi izabifite amahirwe 70% naho abakomeye bari muri peloto bakagira 30% akandi umwenda w'umuhondo uzagumana uwa wambaye mbere keretse agize ikibazo turebe kuri etape zarangiriye ikarungi zinyuze mu muhanda wa Rubavu muri 2018 etape yavaga Musanze ijya Karungi yatwawe na Rug Timothy akurikirwa na Hakizuwize Samuel muri 2019 etape ya Rubavu Karungi yatwawe na Edwin Avila wa Israel Cycling Academy umunyarwanda waje hafi ni Mugisha Samuel wabaye uwa kane 2019 kandi nibwo Tour du Rwanda iheruka muri aka karere ka Karungi komeza kumenya byinshi bya Tour du Rwanda ya 2023 kuri BNB FM mwezi nge ndivone iradukunda ka rugenge nafatanyije na Muhoza Aime Moise Tour du Rwanda ngiyo rero ubwo turumushimire cyane Yvonne etape ya gatatu na etape ya kane icyo abantu bakwitega kuri izo etape ndetse no kongera kuzibwira abanyarwanda urazumvishije urabonye umvishwe duce dutandukanye yangabo yangabo aho ndahaze urazi umusigiti munini Tour du Rwanda ngurinde Valence ndayishimiye uri Valence nde Valence Valence waundi yigeze kuyitwara. Iyi mwaka uri Valence. Ni uza bufana. Yego. Yego. Kusekas. Bazahera. Ku kibuga cya golf. Yani tuzagarana hejuru ku top. Kwa Kasta, nyo tasimama huko. Niyo tuzagarana. Valence sura mona yagiteguye ku byumvishije. Tugese Yvonne ikipe y'u Rwanda isaba ariko nemera president wayo cyane president w'amagare wa federation barimo barakora bakora akazi gakomeye utegura ino rushanwa buri mwaka rikaza ugomba kudushakira interview ye uko interview ya president oyi y'umukinnyi afana y'umukinnyi ya amukora hera oya shene uzayishaka azadushakira interview ya Valence wazikiza ya sprint uko yiteguye uko yiteguye ari muye equipe ubu ari numvise ngo ya BNP ikingaye litiro diyo tsagira tigarukaho nayo tigarukaho kandi nabifuza gukora na BNB FM umwezi imiryango irafunguye barabo dusanga mwe arabandi bashya birumvikana tuzabana muri iki cyumweru niba nawe rero ushako ibyawe bimenyekana bivugwa muri rushanwa ibirometero bikabakaba igihumbi aba bakinnyi bakora mu cyumweru kinini barafunika cyane bano bagabo no muri sport rivunanye sport rivunanye pe uti kuki premier bitazamuka nka premier aba bantu iravunanye ariko usanga amafaranga yabo abatari menshi uko abantu wenda ugerageje nk'umukino ukurikira ntaga bari menshi cyane kegwicaye kuri bench arije bamufunga muri $1,000 $5 havuye kuri bench
ubu ku cyumweru Premier Gazette Premier akomeye hejuru kandi imyota 90 hari nuri kuri bench azi ko azarya ariko tubwira uko amakipe yabona technical ma tacticom muri tudi Rwanda bihitujijisha tubwira ibya Premier Valence ni ikipe biteguye neza n'ubu umwana list banariza byose bivuga kuri Plato amazi yazindutse ageze kure wimvuna kena kubwiye ko mese ni yaje akabisobanura hano me ikintu baza ni iki te stock exchange by'amagare ntabyo azi rwose abantu bamubonye ni yababonye ati ni Valence uhuje ashyigikiye Valence mu Rwanda ndayishimiye batwaye tuwe Valence arimora abantu batubwire birumvikana ko biragize reka mu mwere iki Valence we Valence we ndayishimiye ndayishimiye Guyu. Ntabyazi by'amagare. Ntabyazi. Ntabyazi by'amagare. Gusa ariko burya wanabikurikirana muri iki cyumweru kwa bafiteka. Koko tuzaba turi kumwe hanga. Moyiza azamusobanura. Uzajya wanariza muri rusange. Hamwe na Sportsland amajezi ibikoresho bya sport, imyenda ya sport, tandukana no kujya muri sport wambaye inkweto itagendanye na sport, wambaye imyenda itagendanye na sport. Yes. Eh mbona muri no minsi bona ko kubera no mukino ugendo uzamuka ni wacu mu Rwanda binakura abantu gukora ino sport abantu amagari barayafutse barayagura ariko rigure unagure n'imyenda yes eh ufite n'imyenda yo gukora za casque kuko ni sport ishobora kuba wanyerera cyangwa wagukubita hasi fo kuba wambaye casque yabigenewe kandi nya original casque z'is casque yose bonye wese haya indiya mubazi yawe uza wambaye nga cyangwa akabutura cyangwa amuguca kandi rakabutura zakabutura zirari kwa Omar hari muri sport hari byakwira Lucas kuma nari mwi nta muntu wayibura ati ni ndayisenga ni ndayishimiye ninde wowe ni ndayishimiye ntiyagira umuyobye so yo bikoresho byose ni by'amagare abantu babibona hari rero muri Sportland mu nzu ya Centenary House bafite amaduka abiri amaduka rero ibikoresho byose bya sport wayo naho izo jezi za amaikipe mukunda n'ibindi bikoresho bitandukanye amabalo ya original ara amaikipe atagira amabalo ya original amabalo ya original abantu bashaka gukina abaceca kanguye babakeneza balo original zo zisanga hari muri Sportland n'ibindi bikoresho byinshi byinshi nabonye harimo ibikoresho byinshi ko Omar harimo ibikoresho byinshi piko umuntu na sport akora Sport akina sport uyoboye ntacyo yakwitwaza aha ntacyo ntacyo pe kuko ibikoresho byose bita narimo buryo urayimuha mu gihe gito yaba bikugejejeho commande abayiguhaye commande umwe commande eba livreza ita yigukorera ni Sportland rero abantu ntibagane iryo duka rya sport muri rusange kugira ngo babashe kuba bakugeza ibyo bikoresho ngo ni ndayisenga ntago ari ndayishimiye Valence dusingize imana stan wabyumvishije Senga Valence. Shehe yagize ngo ni Valence utwara igare kanyonyombya. Sheba. Gabiro ati stock exchange rwose turakubonye n'utubonye. Ubutumwa dukomeze tubusome. Bosco ati stock exchange ku igare ni isugi. Valence naga gikina. Koza manyanga ni retired retired sorry ntago nari mbise ni retired yaretse gukina ntaga gikina sorry uwo nwara nubwo uwo waruvuza atariwe Valence ndayishimiye se ari ntaho hari Valence ndayisenga muri rusange wakinaga umukino w'amagare ubu ngo batuye muri leta zunze ubumwe za Amerika naje muri ba Liberi barangije ruko zerere warukandagiye umuzamu cyane yose ko mwaseganye mukosore tugukosorera iki oya nuko nabonaga ubihagazeho kumushyigikiye urumva ibyo rero ni umukino w'amagare ndibaza rero ku bakunzi b'amagare bagiye kuryoherwa muri ino minsi bagiye kuryoherwa ni Tour du Rwanda tuzayikavaringa kuva itangiye kugirangi wo bavugaga n'uyu nguyu kuri abari kuri YouTube babona cyakinyonga stock exchange nakati bito bose nashigenda Valence akinyonga kimeze neza kiri umukino gusa n'umwe mu bakinyi beza twatunze mu mukino w'amagare kabisa niyo mpamvu ikamusigayemo urumva ko nabatabikurikira cyane byibuze iryo zina baba barasigaranye
Mabare sigaranye kabisa. Cyane. Mugenzi wacu Clarisse ati kwinjiza abari 2000 by'amafaranga y'u Rwanda kuri Classico. Ibi ni 2500. Abahagaze neza. Niba yadutangarije ati yataye mu gutwi kwita cyanyu ari 2500. Yeka kwa peri ya generalize she n'urugendo abantu bazakora kuri kirya cy'umweru. Cyangwa no korohereza abaturage b'umujyi wa Huye kwabaza abari benshi ku cyumweru muri la Classico. Gari na mbere nabo ngaho ngira ngo bagombye kureba. Kuko bashobora kuba benshi kurusha abaturutse ahandi mu bindi bice. Ngaho wenda 2500 match nkiriya nabo nabone chance wabonye kuri uwo mukino manuka ari hepfe Huye no ku profita. Sero urumva ko byumvikana 2500 ariko abaturutse za Kigali umva ko birahenze navyo kuko ashiramo transport ashiremo nibiki ariko kameme 2500 numva biri reasonable 2500 nkuko Clarisse yabitangaje jo niwe dukesha ibi biciro ibihumbi 10 ibihumbi 20 na 50 urumva cyo ibyo ngivyo tajya abo ngabo tajya tubabara abasenga oya twibarira twetwibarira aho ngaba bibihumbi 2500 kamere mugiye navuga tipe yaba ari biciro biri reasonable kwa se burengoko ye hirya ariya kuri ya stade sinini stade nini kwakira umukino nk'uyu nguyu wa Classico nyaka kuri nabwo bwa mbere giye kwakira ira stade giye kwakira no mukino nk'uyu nguyu rumvikana yuko ni arakeshi nakeshi match ya APR na Rayon abafana bazaho bicara abareyo mu Ruhango sijuye nahandi bugenda tuzareba iyo Classico bamwe bazipanga hangaha bibe pour debo ye Burundi ya ni byiza cyane nibyo cyiro bamwe n'abaturage bahongwa mu mugi wa wahuye babasha kubona iyo Classico ihuza APR ni ikipe ya Lyon Sport iracyashyushye nkuko yari maze iminsi cyuha mu myaka yashize Cher yibera i Kigali wenda kuko aba ikipe yose yari based hano i Kigali byari kubushyuha kurushaho ariko nanone navuga ko gushuha nabyo bigenda bigabanuka kubera ko deja navuga ko nko ku Rwanda rwa APR ifite ibikombe bitatu bikurikirana Rayon Sport idakoramo kongira ngo Rayon Sport yeruka igikombe 2019 imyaka yakurikiyeho ni APR kandi wabona muri iyo myaka itatu ukabona APR yatsinda Rayon Sport kenshi iyo myaka itatu wavuga ko umwenda munini cyane ukomeye ni kuri Rayon Sport umwenda munini ariko munini cyane kuko buriya iyo bavuga ngo Classico cyangwa se derby barayitsinda ntibayikina hazamo ubukeba cyane mbere y'ibindi byose noneho kugira ngo byibuze Rayon Sport ikugwe ikuremo n'umwenda ifoke igire objectif yindi yo kuvuga ati ese dutsinze noneho ku rundi ruhande turagaruka automatiquement noneho kurushaho muri kurusi ese ubushobozi burahari match nka ziriya ni detail noneho nizo zikora umukino ubushobozi burahari bwo kuba bayitsinda ese ku bushobozi ku rwanda rwa APR burahari burahari of course so nkeka ko ni match yagombye kuba rwose tukabona ari nziza mu kibuga mu bafana ako surtout no kuri arbitrage bayihaye nde arbitrage bayihaye filimbi bayihaye nde n'ibitamba numwe international byaba byiza ko dukorera match nziza ko twarabonye je wundi cucuri na bagenzi be Sudik ari kintu wamubaza kuri Kiyovu na Rayo cyo ariko buri gihe babonye match nziza gira match nziza cyane n'ubushize we n'abalinesmen kabishize ngira ngo match ya APR na Rayo yari nziza ku ifirimbi n'ibitambara kongera ibitambara uko nabonye ibitambara nabyo ari gihe bizaramo kazi kandi ntago bikiri ifirimbi gusa so abantu dukeneye kubona match rwose ko twabonye match nziza ya Kiyovu na APR 3-2 match nziza ifirimbi n'ibitambara byari halali ko biri kose none ati nta wurimo urumva uwo ngo nta no kugaruka musinzi ko azagarukamo bizamugore match sheshatu sizo yaho undi nategereza ko yayibona hari ubanza ari Salma kuko ngo arabari muri Australia muri no weekend ako Salma yazasifira Classico okay nta kibazo undi Samuel ntiyaje Samuel ntibishoka amazi imisa dasifura kubera icyo tayimo Samuel afite match ya Champions League after Champions League
this weekend. Yeah, yeah, Koto Sport harya. Koto Sport na Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns. Ubwo ntaho hari. Cucura avuyemo nawe yasifuye ibyeje ubundi. Oya, kujya tagaruka se. Eh, yagaruka. Ubwo ni agati ansoro. Twagira umukiza Abdul Karim. Ni muri kumwe se? Andi kumwe na Soro. Soro yazisifuye. Izo amaze gusifura Monali Sawa. Ariko mino myaka na warazisifuye cyane, zi classique. Kandi azibashije kuzisifura neza. Ariko gundi to dusiganye nindi. Ruriza Internacional yaba ari ya mbere classico ari kizamini agiye guhabwa eka nage komeye Ruriza n'umusifuzo komeye Celestine oya agi nta bwo nyamuje Celestine kuri match ya ngombwa so yihe umufite badge ni match ya badge honese turajyana na Sam ari wa kane eh ahubwo ashaka kwabanagiye Yuko bitabdur. Na jiste raji, haga niba jana nawe? Eh, jiste na warimu. Barabari igaruwa. Vindi bitambaras? Ba variri. Bikuta variri. Yuko bitamualimu. Yagiwa yifungi mu mazembe. Mazembe na wakati. Yabivuyemo mazembe. Nago babura, shutwaga wabuta basifuzi barari. Icyaba gihari cyacu ni nyine. Reka rega nanubwirege igiko. Ikomeye hanze kuruta mu kibuga. Yabyihorere habayemo ka mistake kwa mbere nubwo wakumva ifujo. Aho bidakomera ni hehe. Nage igikomeye iraho. Uhaje mubona nati kwa mbere nubwo wakumva ifujo. Byagenda gute? Twe turifuza kutubona match nzi. Nicyo kintu cy'icyo abantu bakwibate. Iriya match na gasanze ya isifura. Kitihuta se kitakikomeye. Naho. Gasanze nabonye wifotoza yongiye kugarama niwe yabivamo. Naga ikihuta nagigoye. Bituma se tagira wa. Gusa ni bikuru uko nyine nama ikipe yacu akomeye ni classico yacu ubwo yitwa qualité. Nicyo abantu bakwishoninga muri rusange ni hari ari ku cyumweru. Karere kahuye cyumweru ubwo abagenda no kugenda kare bazazinduka nabo bazazinduke nabo nyikubyo ku cyumweru ejo bundi byari bigoye kwerekeza imuhanga n'amatike najya muri system abantu bayagure kare abantu bayagure kare abantu bazagenda batitike zabo hakiri kare stade Huye ndumva nta bihumbi 10 yakira nino tikenda teganya ko zirashira kare VVIP 50,000 25,000 10,000 ndetse na 2,500 asigaye hose ubwo urumva ko ubundi yari maze kugera ku 5,000 kuzamuka maceruka byari 5 yare yabanje byari 10,000 urumva ko basizemo na yatike abantu wenda benshi barava hirya no hino bagihuye basizema yatike 2,500 pe asigaye hose APRS umuntu yavuga ati bakoze ko twayaga tubona ko abaharimo guhenda gukabije kuri classic harimo guhenda gukabije so ni match nibyo ubukeba ntibubura ni match harimo na onje y'igikombe kiri irimo ariko si ntago ikiri match iteye ubwoba cyane ku buryo bavuga ngo nukubera iki nuko nakarite ziri mu kibuga nta yindi impamvu Match ya Kivu na APR none irakomeye kuruti ya Rio na APR. Ariko bureyo Rio Sports na APR ubikuyeho ko ari match ikomeye. Ni match ikomeye, ni si classico se y'u Rwanda. Ni irakomeye. Ntago yatse mu classico. Ariko ntago ngewe ziheruka ntago nyibona mu karite mu kibuga. Maybe ziheruka ntago ngewe. Ugereranyije Kiyovu Rio wabonye ejo bundi muhanga. APR Kiyovu wabonye muhanga. Uko rukasa vati Kiyovu na APR zisigaye zikomeye kushiri yawe iri ariko na Kiyovu na APR ejo bundi ntabwo na Kiyovu na Rayon nako ejo bundi ntabwo byarimo ifujo nyinshi mbere y'umukino byari bitavuga mu kibuga spectacle qualité mu kibuga mu mukino twabonye mwiza no APR na Kiyovu faraporo wa Kiyovu na Rayon ikimenye iminyi twatashe score vierge umukino wa APR na Rayon wari wabona Kiyovu ari mwiza kugeza kuri injury time tubona igitego cya Clement ariko match twabonye last time ya APR ndetse na Rayon ntabwo twigeze tubonamo ibintu byiza nka spectacle est-ce que ntabwo bari capable yo guproduce spectacle nyemo nabishoboka pourquoi pas
Nicyo abantu munashobora kwibaza. Birashoboka risifike abantu bumva ko umupira ugomba kujya imbere ibitego pressing yo hejuru iki motivation ihagije kuko amakipe yose ndakeka ko ari motive. Gen ni bot still match ntarareba nizera ko nizera ko tuzabona match nziza. Nicyo twifuza. Ya nicyo kintu abantu bakwifuza nibyo. Matice ngo munashaka ngo witwa Abdul. Turuzafite cyo kibazo matice utamushakara. Kubiri kiskana ro musifuzi international. Ni bya bini nyine tujya tugarukaho. Ugaba kumva ko nta musifuzi wa sifurira ikipe cyangwa uyu mukino n'uyu ngoyi. Usurumva nyine aba international bose badahari. Aso akonyira umukino nk'uyu ukagusubiza cyucyuri cyangwa umaze iminsi awusifura kuki nabandi bataba capable ko baba usifura. Ari ukazuga usifura neza. Ugasohoka abantu muri nta muntu ukuvugaho. Ku cyumweru nta muntu wasohotse avuga cyucyuri. Ngene ibyo byiza muri n'ibyo byiza. Ntawe ku cyumwe kwa gatatu wari wabanje nta muntu wasohotse avuga Abdul. Kuri Kiyovu na APR. Nta match neza kabisa. Nta muntu numwe wigeze amuvuga. Cyane. Match ya APR na Kiyovu yisifuye. Stade yasohotse ahubwo abayovu bibaza kuri Rage kurusha kumusifuza. Cyane. Rage ni hari ki? Ni hari deba kurusha arbitre. Biriya ni byo byiza cyane. If. Bya if ni wabizanye ubundi. Ibya ifu ni wabizanye. Rayon Sports ya irimo irakora kabiri ku munsi mu gitondo ndetse na nimugoroba. N'ubu nimugoroba barakora imyitozo. Idafite Rafael na Rafael. Ako bura Rafael ni baba bamwibagiwe akabanza gakira neza. Naho hari. Rafael naho hari ndetse Sezo kuva yatangira ubundi yarahari. Kuki uvuga ngo ni absence. Yarahari nyine. Ishobora kuba yashyira muri 18 imbirizi na onana. Ye bivuga ko basubukuye imyitozo. Imbirizi na onana bashobora kuba bajya mu bakinnyi byibuze bashobora kuba basimbura. Byaterwa nuko baba bameze. Nase bimaze kugira n'abanyamahanga benshi. Abdul nabona gakoresha muri match. Abdul abari muhari yakora tu. Abdul bamaze iminsi aza ku ma 18. Ariko atanawe bavuga ko atari aba 100%. Wenda ubwo mpinduka ishobora kubamo wenda mbirizi niba babaye ari muzima ashobora gutangira match. Hagati mu kibuga ubwo ari kumwe na Master na Ruvumbu. Then Ojelo. Ntekereza ko Claude azaba afite akazi. Claude wa PLFC. Ojela ni Ojela. Ah, Ojela. Ojela Joakim. Ojela Joakim. Ubwo hakaza Esenu ndetse na Kamara. Ahubwo binavuga ko hari ubwo Rayon Sports abanyamahanga nabo babaye benshi. Paul Were. Na Paul Were. Ubwo ni ukuvuga ngo Paul Were, Mbirizi na Onana harimo umwe ugomba kujya hanze. Kuko Esenu, Kamara na Ojela na Ruvumbu ubu ni bazima. Ubwo ariyongera kuri Traore wose nkawe yabuze n'umwanya numvishe ngo afite n'ibibazo bya indiscipline cyane no mu myitozo ukunda kujyaho cyakagwara n'abagenzi indiscipline technique hari ingingo afite wa mugani shuwa igoye urumva hagati ya Onana na Mbirizi ngira ngo wajyamo muri abo bombi numaze imisa akora imyitozo urusha imyitozo ariko bose ntiturabona mu kibuga Savigirike wenda mutoza n'ubaza bimaze kugira abanyamahanga benshi. Ufite benshi. Ubwo haraba bataka batatu kongeraho Ruvumbu. Urumva nk'iyo Rafael bari muzima na Mbirizi ntiyari kuzamo. Si batanu se? Otomatike mana akabwire aho urimo. Ubwo ntago yazamo. Ese ubundi ubwo Mbirizi agiyemo Ruvumbu na bari ya batatu unana nta urimo na Paul Were. Yatebe bitera n'umuzi neza kuko bafite abataka benshi yakoresha ya prefera kubona Mbirizi kuko urumva ntafite Rafael wagize imvune hariya mu kibuga hagati Breze nawe ntaramira neza yaragarutse nawe amazi gihe ariko hari ari nundi twa Patrick bakuye muri Heroes nawe mu mediateur ko ntajya nakina ku giti cyanye mbona Mbirizi ari muzima niyo nashyiramo Mbiriza ni muzima niwe wajyamo. Kuko nubundi onana ntiwamenya ko ari n'itanu. Ntiwamenya ko n'icumi yigezamo abavuyemo. Ahubwo nanu banza nazana nyuma ya Paul Were. Nuko. Onana ntiwamenya ngo ari butangire ngo arangire n'icyo cya mbere. Aka kanya onana uramwibagiwe kweshe. Niwe top scorer wariyo. Urabyibagiwe wa mugani ubungu. Top scorer hehe? Ya, so ni classique rero. Muri za rutsiro mu byubahiro tubagoma. Kujya taba top score ya kinyana APR. Gusurumva yuko ku mutoza hari ingingo Francis afite nako kazi gakomeye ko guhitamo abanyamahanga nyabatanu. Ariko ku mutoza ugize chance wagira amahitamo aho kugira ngo ubure amahitamo. Amahitamo menshi kwa. Rafael Wese zo yengo byarangiye.
ntabwo naguriya naguriya ari kuri level nawe ya Rayon Sports physiquement buko ndi kumubona nawe yarasanzwe ari fragile naho yakina low niveau nkiri yase yindi low niveau yindi yongereyeho hmm yani flop gihombo ahubwo ngo dushobora no gutungurwa no kubona rwatubyaye Eric akakina hagati mu kibuga cyaho risaho abaye physically fit Nambirize nayo ngo yarakize. Ubwo rero ushobora gusimbura Rafael ashobora kuba mbirize abandi ni babandi. Kuko abanyamahanga bahita buzura. Bagoma ari batanu. Kandi ngo ikipe ya APR Football Club bo nta kibazo APR ifite abakinnyi bayo bose group yose irahari. Bari bafite ikibazo cy'amajone benshi bagiye gukina Sunrise bajya bakinnyi bagiye muri 6 bafite amajone 2 babasha kuya maintenance which is good ku ruhande rwabo. Umva ko barahari. Barahari Ben Musalima arashakisha insinzi ya kabiri kuri Rayon Sports umva ko mu byukuri nateye icyumvirizo mafana ba APR umva ko n'umutoza bamwakiriye yarongera na rekura about Bureya Prince yari yaruhukijwe ejobundi ntiyarahari yari question ariyo kumuruhutsa naga ari cyazo kubera ko iriya Sunrise ifite barutayizamu bari physique uzana umwana nka Yunus ajye mu hari ya seritse ko yari yaje juste ari juste no kuri match ya Kiev ubona ko abafana ba APR bara bari arimo aragena injye mu mitima yawe ndavuga Ben Musa. Musifuzi mbona abantu bafite ikizere ndabona ari cucuri. Nanone abantu bavuga twitwa Abdul Shkwi yateze ikibazo kitari ngombwa aramusagi ariko mwana Abdul kuko hashize iminsi asifura. Numusifuzi mwiza Abdul numusifuzi mwiza. Yagize match ejo kwa gatatu. Nge nawe nakubwiraga ko match ya Kivu na APR nta muntu ugize agira ikintu avuga cyo cyose. Yari nziza. Yari ifite nari kimiri hejuru. Ariko uvuga ko ino season nka match ya Musanze na Rayon imusanze yazanyemo twayegeregere tutabireka yuko ko ari kuri yabaruwa tutabonye ariko Rayon Sports ya federation itamwifuza mu rwego rwo kwirinda ko bishobora kuzana ifuji itari ngombwa cucuri n'umusifuzi mwiza wa inoza atawusifura nese niwe wo kwirinda ibitari ngombwa wa muretse kwashiramo nabantu cyangwa rurisa rurisa saba international muhiyo bateme agiye na sifuri sifuri umukino nawe iki gitutu nawe agifeeling ni match wasifuza akagati nawe tuba dushaka aganuko isuze stimo ko ariko kose ino classique buri yuko bigenda byegera nko kwa gatanu kwa gatanu umusifuzi wambwiye ngo yatangiye kuremera barayipanga kwabona benshi bagenda batanga gahunda mfite gahunda izinizi mfite gahunda izinizi umwasamu nasoro bageza amahirwe ako nagira gitambara cyano nati ugizeho wiba muri bare ya babiri icyo cyumwiro wa kimarute wibeshye nko kuri uriya mukino ukagira uwe mukira bikomeye bikamireza ritazikanga urabifiringa APR na Rayon usanga abantu bose nababandi wa mugani badaheruka ku ma stade abuze utazi ko bakunda umupira abamisi abastari bandi bose ubona avuga ati ndi kuri uru ruhande igihugu kiba cyafashe ibara gicikamo kabiri mu mabara umukara n'umweru ubururu n'umweru niho yahubwo kuko ina stade yahuye nubwa mbere giye kwakira ino classique banabigabanye APR kuko ari izakira ivuga itabafana ba APR azicara kuri uru ruhande abareyo bazicara kuri uru ruhande ubundi cyagakwiye kuba bikorwa mu nabyo bigabanywa kuri master kuri uyu mukino ari cyo usanga bivanze oya nago bishoboka nago bakivanga nago gutuma abafana bivanga iwacu nago ari bibi abafana birangiye n'abantu babanagindanye mu modoka kwanza arabira noroshye ni bumoso ni buryo ni ukuvuga ngo ni byiza imbere ntiyahari Oya ni byiza aho. Rurisa mureke, Rurisa why not? Rurisa se mu Sifuzi International. Naho ni witwa Felix avuga ati mu mwihorere naga ari kuri urwo rwego. Pourquoi pas? Cha bindi bagubwira ngo Salima ngo ni asifra classic. Umuntu arahagarara hagati muri Coupe d'Afrique des Nations ibyanyu bitabara nibyo ngatahagararamo hagati. Barayi hansora. Sora dahari. Nawe nawe uhari. Isoro nawe uhari. Isoro nawe harajyana na Samu na Justi. Na Dudu Sahari sibora ya yeah, zari baraje ba hari ni banderuka nabo sigaye aba hagati aba sigaye nyine ni cyucuri ni Rurisa ni Abdul ni Celestin ni Celestin wa na babandi bantu umuntu adapfa kumenya za mpanga eh ariko ni international kubera iki se wala mufasha muri rusaya classico bari classico yaba chapeli ariko ko numva biseseruka match ya pena rero ari mu gina ari
Ane Emery na bwana komiseri no kwirinda gutuma hajya ho umusifuzi utuma bibi nubwo mu kibuga ngiyewe nta kintu nibona eh baraza ngo guterana ari kuri wa gatatu nibwo harabo designation kwa gatatu bune n'itswe iba kwa kabiri ya ya nakubise cyumvirizo bambwira ko nta nama yabaye kuko kuwa mbere bateranye igitaraganya kugira ngo bakemure ikibazo cy'uriya nonati cyane ni classico abantu baba bategereje cyane gusiza bimburizwa n'indi mikino birumvikana tugeje kureba introduction niba ari tayari manzitse yari haza muri equipe zo Kigali na police ni match y'umuriro police na no na oya ayi Kigali ifite gorilla agari police abwire ifite mukuru police ifite mukuru match ikomeye kuri Vicente Mashami buhoro urimo kugenda agerageza iyi match ya Hesu Kigali yatsinze ya mubera atsinze iyi match yakuje mu 30 bafite 27 30 aramutse ayabonye dizon biramutse bibayeho nka Rayon Sport ikabakorera feri igatsinda APR ikagira 36 APR ikaguma kuri 37 police iracyafite umukino n'ikipe ya APRFC ntago byaba biri kuri yaba yifite n'umukino n'ano wa Rayon Sport iki no ndavuga ku ikipe yabiri heje ita munota menshi gasagiye wandi shora ko yagize mu 38 ariko niyo bazihurira nayo police wo pour quoi peut abitekereza yabitekereza igize ari match imwe ukina wayitsinda ikaba bayuriraho n'umutoza Vincent yavuze ko ati match ya Kigali iratwongerera morale yes natwongerera morale kabisa kuva inyuma gatsinda ikipe zo Kigali urumva rero bagiye gukina n'ikipe bazakina n'ikipe itaratsinda mu meze neza mutoza Vincent nabonye ubona ko nibiro cyagabanyutse Vincent cyane bazakina n'ikipe ya Gorilla nayo itaratsinda umukino kugeza sofa muri phase retour kuva yatangira wareba na phase ari se ikipe yagize ibihe byiza cyangwa na phase ari nziza muri rusange gusa kuri Haji Sandy Vikings irakina nande Sandy Vikings baracyari muri pre-season Sandy Vikings yego Kiyovu irakina nande Kiyovu izakina na Rwamagana bakinana na Rwamagana yika ko kuri match kuri Kiyovu kameme izo 3 points zari ziri très très important izo 3 points kuri Kiyovu zari zo pe kubera ko abo muri kumwe ku gikombe bagiye guhura numvishije ko natsiye ndayishimiye yakize Murakse na Imabura uza kugaruka. Irakse ya DM na Regis nabonaga irimo akantu. Murumva? Imabura se navuye muri suspension. Imabura ni suspension. Akura mwana Regis arabafasha. Abricora henshi. Regis murumuna wa Miki. Ya numupolivalent. Umukinyi mwiza cyane. Numupolivalent cyane. Abantu wenda bazayinjiramo cyane muri rusange. Kuri ino mikino ya championnat yano kicuro cy'amere Primus National League umunsi wa 19 azabara umunsi wa 19 azarimo iyo shock ya APR ziragenda ziranje cyane umunsi wa 22 nateyakaje nsanga hari match ya APR na Etincelles urubavu umushirisheri ega na match zicyoroshye APR na Etincelles ku munsi wa 22 Kigali na match isigize zizoroshyereka pe akuzo utsinze APR ku cyumweru wabuga se ubu adversaire woroshye wavuga ngo ikipe yahuye nawe ni uwuhe muri no champion uyu mwaka Marine abamanuka Marine breka kireka match ya Pay na Marine indi match undi wakwifuza guhana na Marine Marine irahura nande Sunrise ayira yafite imbumbe na mwadiversaire nuna wenda bitushingiye kwenda irimo muri relegation zone na Marine tuzi wone ushobora kubitekereza ariko na match hano ikipe wambwira ngo nona ngoriyo match yorohera ni iyi ari bisanzwe Rayon Sport nta match pfa kuyorohera match yakorohera kasaniyi akuze ikipe za gicumbi za Rwamagana ukuntu zagize imbaraga zinimbi za Rwamagana n'imbi ziri kurwana n'ubuzima za Espoir yakoze Ramfor yongeye kwaravuga gatatu police itsinze umukino wa mbere Gorilla igiye kwita itsinda Espoir kiraba yazamutse Espoir ewa ni muhanga inkuru yahabereye byabaye bindi match yoroshye none muri championnat ni iyi sinikeza ko na APR na Marine yakoroha kuko Marine ihagaze nabi na match yoroshye match zose ni umuriro
wende impamvu umuntu abavuga ati nka APR na Marine nikomeye cyane nuko Marine dakunda kugora APR FC nago iburi ikipe zimaze imyaka 20 muri championnat ikipe itaragutsinda indi taratsinda indi cyaba ari gitangaza kibayeho urumva ariko none na championnat n'umuriro ubu gasoje narutsiro hagaze yaritangiye kugaragara nk'ikipe iri gutanga amanota gasoje narutsiro ushobora kuvuga uti okay gasoje iri favori iri mu rugo ariko rutsiro yideplace igatsinda musanze ikakira mukura bakanganya ntagwambira ngo gasoje zatoragura amanota iri favori wi sidike nabyemera ariko ni match ikomeye kuri gasoje bitagutunga urumvisha koko rwose ati draw yarayibonye cyangwa se yanuye umuntu mu bugesera bayo dirikingi ni specialty ye koko Godfrey akuza kuri match nk'izi bani cy'ikintu cyatumye championnat urana ko Primus National League yongiye kabisa ku gutuma abantu bongera kuyikunda nekeza ko nk'abaturage batuye mu gihe wahuye ino weekend bagiye nabo kungukira muri no Primus National League baravuga bati pe ubundi yaba ni mpamvu no gutuma n'ubutaho na bidding ugasaba ko match nk'iyo yahabera eh kaje bidding turere tugasaba ko match nk'iyo ngiyo yahabera kabisa Tipraso Marine Sport y'Inyagatare izaba rumuriro urumva Kiyovu Sport yakira Rwamagana wambira ngo match irarangira gutya Rwamagana ayishigari nago rira gurira tarabona tatu rambira ko match irabayoroshye mu bugesera So much nyinshi za mukura na police ushobora kudesida ngo ni uzatsinda bayi zabari na yaryoshye yaryoshye kabisa ni byiza no kumutoza nka Carlos nawe abone iyo competition abone iyo makipe ari mari de prasma cyangwa nizo competition hagati ya makipe ni Primus National League tuzagira tuyinjiramo cyane ku mpande zo mbafana b'ikipe ya Lyon Sport afana b'ikipe ya APR bimeze gute wafana b'ikipe ya APR ngo bari mu kanyamu neza bo beremere kujya kureba n'imyitozo yabo ikintu kiza nacyo ubishobora yagishoronge akajya kureba imyitozo nayo nakanyamu afunga imyitozo Ben Musavye ati bagiye baza barebe sawa baje baza barebe nabonye nuwo ari wanyandikiye atari kubigezeho ibyadiri biracyari muri FIFA cyari muri FIFA nta kintu afika makora avuga ko bashora ngo kuba baradesize ubwo no gukurikira tukamenya ngo byagenze gute badesida utsinda byarasohotse andi mande zose nizibe zarabitangaje ariko ubwo nuko baza nyine abantu bakareba mukunze niki wagarutse mu myitozo nawe ni inkuru nziza ku mutozo w'ikipe y'igihugu izimvune ikomeye cyane mwivi kabisa ni inkuru nziza ku mutozo w'ikipe y'igihugu ise do Kigali nabonye arakaje munaze kuzuye irarangiye ubwo duherukayo yaririmo yari bitaragera kure ariko urabona ko isoko y'abantu bangahe abantu igihumbi nabo abanyeshuri igihumbi wizabera ni mikino ya championnat ni ya nabo ni sawa kabisa nizagiberaho ni mikino ya championnat abantu igihumbi cyambe muri sale ni sawa gymnase ya lycée de Kigali ngo baremezo cyiza ku kintu mukino wa basket yego ngirango na vole bakinamo hari eh oya ahubwo ndibeshye icyatanu abantu 1500 Nabo ngabo na vole se ntibakinamo se yego na volleyball abantu 1500 ngo byasaba ko kira gisenge bakigize hejuru gato ariko rinumvishe ko volleyball nabo bari bifuje yuko bakivugura ngo barimo gushaka miliyoni 20 basanzwe ngani hagati ya 20 na 30 zizakizamuka kira kizajya gisenge kizamuka yo gapira ka vole ko karazamuka kuko gaye karatumbagira hajye wakinye ikinyuma y'umupira if vole byayif ngo nurabaza ko imaze ku wa gatatu cy'umwe rugita ndahari uzakira kuri kangahe umwanya wubundi preferee nowe mu kibuga ari systeme bita ngo tupande she bote tuteremuke she bote reka dutsokire cyarimo mwakoze cyane ibindi biganiro byacu tureke